Muri iki kiganiro turakira Faustin Twagiramungu mu masezerano y'amahoro ya Arusha niyo wari waragenwe nka minisitiri w'intebe y'inzibacyuho, yari mu bataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana. Mu gihe cy'iryo hatana niwe wigeze kumvikana avuga ko yashakaga inama rukokoma. Yabaye minisitiri w'intebe kuva muri Nyakanga umwaka w'1994 kugeza muri Kanama umwaka w'1995, aho yagaragaye ko atemeranya n'imitegekere ya FPR Inkotanyi yari imaze umwaka ku butegetsi. Mu mwaka w'2003 yahataniye umwanya wa perezida wa Repubulika, aho komisiyo y'amatora yavuze ko yagize 3.62%, nyamara ayo matora yakemanzwe na benshi barimo na Amnesty International, Human Rights Watch n'abandi. Bamwe mu bakurikiraniye hafi amatora nk'uko tubisoma ku rubuga rwa Wikipedia bavuga ko Faustin Twagiramungu yaba yaragize amajwi 68%, naho Paul Kagame akagira 36%. Mu 2010 Faustin Twagiramungu yashinze RDI Rwanda Rwiza. Nyuma y'imyaka 3 ayishinze yashatse gusubira mu Rwanda, ariko abategetsi bubu bamwima passport kandi yari yayishyuye ndetse asabye na visa barayimwima. Na n'ubu baracyavuga ko nta mpamvu n'imwe atazahora aharanira ko u Rwanda rwakubahiriza amahame y'ibanze agenga uburenganzira bw'ikiremwamuntu, by'umwihariko igihugu kigendera kuri demokarasi. Ni umugabo uvuga ko atigeze atazanigera hakirizwa, ahubwo ko ari umugabo ushyize imbere indangagaciro no kwishyura ukizana kwa buri munyarwanda. Muri iki gihe Faustin Twagiramungu atuye mu Bubiligi. Twaganira ubwo yari yanyuze i Paris mu nama yamuhuje na bamwe mu bahuriye mu ishyaka wa 27 Mutarama mu mwaka w'2018. Ntangire ngushimira Faustin Twagiramungu. Ni byiza yuko wabanza ukatubwira mu by'ukuri politike wayitangiye ryari. Politike nayitangiye ndazi ko ari politike nayitangiye mu by'ukuri ngeze i Kigali muri 1959, biterwa n'ibintu byadutse byo kwicana, byo gutwikirana amazu n'ibindi nk'ibyo. Ariko neruye neza muri 1959 navuga ko ku itariki ya 25 niho umwami Rudahigwa yatanze. Ubwo nyirango yatanze hari kwa gatandatu, no ku cyumweru tujya mu misa kuri paruwase ubungu yabaye mushaka ku mbere y'isukurisari, batubwira ko umwami yatanze. Umupadiri w'umuzungu ni wabivuze. Ubwo nahavuye niruka sinongeye gukurikira misa, narirukanze ngiye iwacu kubwira data ko umwami yatanze. Kumvaga ari ibintu bikomeye cyane. Kubera iki? Kubera ko data n'umuntu wari warabanye n'Abadage bwa mbere, hanyuma ababirigi baza kumumenya bajyana kwa Musinga wa Muhinga, muhana abantu bazishuriye, kubera ko yari umusemyi. Ubwo rero numva ko zikoze igikorwa gitangaje cyo kuvuga ko umwami yatanze, byari igitangazo cyiza. Ubwo rero nibyo ninjimo muri 1959 nanone biza guhura nuko ngiye. Wari ukiri muto? Ntabwo wari muto cyane kuko ufite imyaka nka 14. Njya rero i Kigali, urumva ni ku murwa, niho politiki yakorerwaga. Ubwo ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10, kuko i Kigali ndibuka nahageze hari ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 9, ariko ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 niho atari ukwa 9, ariko iyo tariki yo ndayizi. I Nyamirambo habereye imitingi y'ishyaka rya Runari. Iyo mitingi yari iyobowe n'umugabo witwa Rukeba. Rukeba akaba yari umuntu w'umunyacyangugu bahitaga mu Kinyaga, waje gutura i Kigali, hanyuma ajya kujya no muri ibingibi by'amashyaka. Iyo mitingi rero ndayigiyemo bwa mbere njya mu bintu bya politiki. Mbona ukuntu abantu bavuga, mbona abatwari ari bo bari imbere bavuza ingoma ngo shangiriya Uhuru we, nta nubwo numvaga ibyo ari byo, ariko bitangira bityo. Ikintu nashoboye kumenya nuko Rukeba yaravuze ko atunga urutoki ngo ari amazu y'Inyarugenge ngo tuzayafata, ngo azaba yacu. Ubwo ari n'abazungu bambaye amakabutura yera na za kepi n'ibindi nk'ibyo. Hanyuma nditahira kuko nabaga kwa mukuru wanjye. Yavugaga amazu y'abazungu. Yavugaga amazu y'abazungu. Ubwo rero Uhuru nza kumva ko ngo bashaka independence, ndikiraho. Bugengeze ku ishuri bavuga ibya Parmehutu, numva bavuga ibya Prosoma,
numva bavuga n'ibyo araditwa ibintu byinshi cy'amashyaka. Ariko ubwo ntihari ikibazo cyo kuba ibintu byitirirwa ibintu by'amoko kugira ngo abantu bakiri bato bazi ko ikibazo cy'amoko cyabayeho kinakiriho, ubwo kuba abantu barashyiragaho inyito ijyanye n'ubwoko nta kintu wabitubwiraho koko? Ibyo n'ibyo by'inyito y'amoko ntabwo byari bikaze nk'uko bikaze ubu ngubu, kuko niba abantu barabitaga abahutu bumvaga ntacyo bibatwaye, abandi nabo kuba abatutsi kwari kubashyira igorora. Ariko ikintu gitumvikana ni uko politiki yagiye yigira imbere, ikibazo cy'amoko cyagiye gikara cyane kuko ibyo twita amoko mu by'ukuri mu Kinyarwanda ntabwo byabagaho. Ntabwo avuga ngo umutu n'ubwoko. Ubwoko ni nk'uko kubwira ko ngiye ndi umusinga, urumva ntabwo ni mwene kanaka wa kanaka nkaba ubwoko bwanjye umusinga, nuko bavugaga. Ariko ubu rero urigisha ubwira abantu uti twemeranye ko turi abanyarwanda, twemeranye ko kuvuga ko umuntu ari umuhutu ari byo n'umuntu ari umututsi ari byo, ariko tubigire classe mu bwonko bw'abanyarwanda b'icyo gihe bo niko babibona. Kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo Busiketi ngo yabaye umututsi ari umutwa mutamubumbye ni muri Imana, ukambwira ko kanaka wundi nawe yari umuhutu ngo yari hutu ngo yabaye umututsi. Ni ukuvuga ikize, ni ukuvuga ko abo bantu bagiye muri classe yo hejuru, ni classe y'abatunzi, ni classe y'abantu badahinga, ni classe y'abantu bategeka, ni classe nimwe abantu b'ibikomangoma. Iyo rero yari classe y'abatutsi. Ejo bundi nabwiye abantu ko kubona umututsi wagiye gutema ibyatsi byo gusakara inzu ye babyita ubwatsi akabwikorera, cyangwa se akajya gutema ibitoki akabyikorera akabyiyengera, uwo nta mututsi bikirimo. Uwe yarabaye umuhutu yagira izuru rireshya n'umutonzi w'inzovu atarigira ni umuhutu. Abantu rero baje kwitiranya abahutu n'abantu bafite amabinga kuko abazungu babipimye, ariko twebwe ntabwo ariko twabyumvaga. Ejo bundi nuko ngo nasubira mu byo abantu mbwira abantu bahoze bampa ikiganiro, nta gihe gishize umuntu ambwira ngo narabeshye ngo naze kuvuga ko data ari umututsi. Ntabwo ari byo byari byanditse mu ibuku, ariko bamwitaga umututsi kubera ko we yari umutunzi kandi akavuga ko yahaswe n'umwami. Sinawe bivuga n'abantu babivugaga. Icyo kintu rero cy'abatutsi n'abahutu cyaje gukara aho ibyo by'amashyaka biziye, naho cyane ishyaka rya MDR ryitwaga Parti de l'Emancipation Hutu. Bivuga iki? Ni ukuvuga ko ari ishyaka rishyiriweho kugira ngo rizamure abahutu, aribyo baje kwita rubanda rugufi. Ngira ngo rubanda rugufi niryo izina ryari riboneye, ariko nakomeje kubisobanura kuko ibyo bya politiki uvuga. Nagiye muri Université Miguel hari muri za 70 muri biblioteki bya Université Miguel muri Canada. Sinzi ukuntu naguye kuri za documents zanditse, harimo raporo yatanzwe na komisiyo ishinzwe ibihugu by'indagizo, no kuvuga les pays sous-titres, harimo cy'u Rwanda. Nasanzemo amabaruwa y'umugabo witwa Rukeba, amabaruwa yandikaga mu Giswahili bagashyira mu Cyongereza bagashyira no mu Gifaransa. Rukeba bavuga ko u Rwanda abazungu barwishe higa abana b'abatware, nibyo yavugaga. Atabacu ntibiga bakatuza no gucuruza, cyane cyane gucuruza nka zahabu, ngo abantu muri byo bazungu gusa. Urumva icyo uwo mugabo ibyo yavugaga we nibyo bita ubwigenge yashakaga. Ikindi Rukeba nyine muri ibyo by'amoko bavuga ko ari n'umuhutu, cyakora iwacu tuvuga ko akomoka hari muri Kongo. Ngira ngo ntabwo yatuye mu Kigali kuva mbere yaje gusaje kuhatura n'umuntu ucuruza. Icyo kintu rero cy'abahutu n'abatutsi cyaje kugaragazwa cyane cyane na Loni, kuko Loni yakoze iyo raporo. Icyo ni agace kamwe nasomye, ariko bakandikamo ko abahutu bo mu Rwanda, abantu bitwa abahutu, iyo classe sociale y'abahutu igomba kugira emancipation. Ni naho rero bari abumva bashyize ishaka Parmehutu yitwaga Parti de l'Emancipation y'abahutu. Kuvuga no ko bashatse emancipation y'abahutu nta cyaha kirimo. Uti impamvu ni ihereza nuko abo bahutu ntibigaga, abo bahutu ntibategekaga, abo bahutu barabaje. Ndongera subiremo ko ibyo mwita ubuhake n'ubuja n'ibintu bitandukanye.
n'ijambo kuvuga ngo she buja no kuvuga ngo ni se wo mu buja ntabwo buryo ushobora kubivuga mbese ushingiye cyane cyane kubiriya by'ubuhake bw'inka ubuhake bw'inka nabwo bwabuze ariko iyo umuntu umubwira akaza iwawe akwita bakarama yaranyuzwa mubwira ko ejo azaza guhinga mu murima wawe bwaca abandi bakavuza impanda bavuga ko bajya guhinga umurimo wa sushefu badahemberwa ukajya kwenga ibitoki by'umuntu udahemberwa ukamwubakira ingike y'urugo udahemberwa ukaza gucana umuriro iwe ku irembo nako ku gicaniro udahemberwa ukaragira inka ze udahemberwa n'ibindi by'uburetwa byo bituwe by'uburetwa wowe niba ubikora uvuga ko ufite izuru rirerire wari barabaye umuhutu ariko ibyo bintu byari byareguriwe abahutu kandi bikaba n'abatutsi akaba aribo babikoresha iyo baga rero uwo muntu akora iwawe nta n'izina bari kumuha abo rero bari benshi kuko ngewe nabonaga abantu bajya guhinga umurima wa sushefu nkumva ari normal n'umwana cyangwa se nkajya kwa sushefu kureba uko bakubita abantu batishyuye imisoro babita ngo ni ingurube cyangwa se abakubitwa n'abamutsi babo bavuga ko babatumiye kuza gukorera kujya guhinga umurima witwa Ruhumbagira wa sushefu ntibazi cyangwa se ko bataje guheka sushefu ngo bamujyane mu misimi ibirizi we n'umugore wagiye ingobyi zigenda zishoreranye natwe turabana turi inyuma tugenda tureba ukuntu baheza bwana Faustin Twagiramungu mperutse kukumva uvuga ko ababyeyi bawe nawe ubwawe ntimwigeze mujya kugiraho muhakwa ko ahubwo ari mwebwe mwari mufite ababakorera hari icyo wabivugaho kuko wenda iyo abantu bakwitegereje bashobora kuvuga bati ntabwo yari ari muri urwo rwego ruhise ibyo ari byo byose ntabwo data yigeze ahingira sushefu cyangwa se ngo ahingire umututsi cyangwa se ngo umupfukamira abo batutsi banyuraga ku irembo iwacu baramutsa data bamuha n'icyubahiro ibyo ni ibintu nzi yaba ari sushefu Senuma yaba ari sushefu Susa uwitwa sushefu Kabaye niwe ntazi yaba kwa sushefu Rurakazaho najyaga njya kurarayo iwe urumva kuko ni inshuti ya data abo bantu rero jewe sinumvaga mbafata nk'abaho ari abantu bibitangaza gusa numvaga ko uko baremwe niba ari ku butegetsi bumeze twabubahaga dutyo ariko twebwe iwacu ibyo bintu ntabwo twabigiyemo ikindi umuntu yaranze no vuga yatese wari uzi ko naso yari afite ngo icyambu ni kuri Rusizi hari ibyambu bibiri bya data byari byaramwitiriwe kandi uko nibyo ko n'umwana nabonaga abantu baza kubara amafaranga y'ibyo byambu urumva iyo classe sociale rero data abazungu bamwanditse mu ibuke ko ari umuhutu icyo cyo ndakizi ariko abantu si yo consideration bamuhaga hari umukecuru yeze kumbwira ngo arega mwe batutsi ngo kubera ndabatutsi bahe ati naze mufite nka mukabunga n'amata urumva definition deja uko yari imeze ngaba rero ngira ngo icyo abantu bapfa ibyo bahutu n'abatutsi kigomba kwitabwaho cyane kizitabwaho koma gute nuko mubanza kwigisha abana ubwoko niki icyo abazungu baje bita race yewe bakinyigije muri primaire bambwira ko race arenye yakubinye byitwa bingira byigishwe n'umupadiri wari wategekaga amashuri tugeze mu mwaka wa gatatu wa primaire ahantu yitwa Irwinzuki hari sekirisare ya paroisse y'Imibirizi ibyo bitaga mission batubwiye ko ubwoko ari bumwe batubwira ko hari abantu basa n'abahindi ubu twari tubazi batubwira ko hari abantu b'abashinwa abashinwa barabatubwiye umupadiri atubwiye ati ni utuntu tugufi dufite utwiso duhengamye batunzwe ngo ninda batora mu mutwe w'abandi bantu bene wabo warangiza kumutora nawe akagutora bakarya ibyo ngo bakarya ngo n'utwana tw'imigano ibyo nibyo abazungu batwigishije ariko abashinwa rero nyumvaga ari abantu bure ariko reba aho bageze ubu ubwa kane rero kwirabura n'abazungu ibyo birabura byo ni nimwe abo ngabo numvaga nta kintu nagomba kumbwira abazungu rero twatuzi ko ari ba patron ariko nibyo ngibyo bine batubwiye ukuntu baje kwandika mu ibuka ngo race bagashyira nk'iri parenthèse ngo ubwoko barangiza bakashyiraho akantu ngo bingana na hutu tutsi twa wari umutu ugasiba rero nta nubwo wasibaga ni sushefu gusubira ibyo narabibonye tugiye kwa kidanite yo kutujyana muri Kongo barasiba basiga ko bihutu nari kumwe n'umukoloneli witwa Rwigamba afatwa tukira abana abo tugeze hirya kubera ko iwabo Rwigamba nabo bari bafite
abantu babaja n'abari nk'abazabo dushobora kujya kubaza sushefu ibintu bakoze ni ibiki watwandikiye niyo mubuje ko tujyayo urabona n'abashefu ntiburiya dushobora kujya akadukubita kuko tuje kumubaza wenda amafuti reka tubyihorere. Ariko ubundi reka gahoro gahoro uko abakuru bagenda babisobanura, abatarabayeho muri biriya bihe bya kera bazagenda babyumva, tuzagenda tubyumva tubisobanukirwa. Ariko tuvuge binabaye ko n'ayo moko ariho, abahutu, abatwa, abatutsi, ubundi ibyo byagatumye hari ubuzwa uburenganzira bwe. Ikibazo si aho ngaho ahubwo kiri cyo kumva ko umuntu wari wese afite uburenganzira nk'ikiremwa muntu. Ibyo nanizi kuza kubigeraho kuko iyo ugeze kuri 59 ngene cyatumye mbyumva neza n'ibya 59 abantu baravuga ngo zubaka muzari igitabo muri 59 naguye ko nabaga kwa mukuru wanjye Kigali ni capitale, nabonye ibintu byinshi, nabanye n'abana, ntabwo nzi ko abana umuntu yaza kumbwira ngo sha ngo bari ngo musangire itabi ngura bazi n'umujinya mwinshi cyane ngo nabatutsi ngomba kubivamo. Iyo gihe numvise ngomba kumva ko icyo kibazo ari ikibazo gikomeye, haza noneho n'ibyo ibyo bita niba muyaga cyangwa ntabwo ari muyaga, ibyo gutwika amazu byo muri 59. Ibyo muri 59 byatumye abantu bumva ko hari ikibazo gikomeye cyane, ikibazo cyo kugira ngo abahutu nabo bashake ubutegetsi. Iki kintu rero cyo kuvuga ko abahutu nabo bashaka ubutegetsi, umuhutu akaba yasimbura sous-chef, akaba yasimbura chef. Icyo atashobora gukora wenda n'icyo ubwami, ariko nabwo ko bashaka ko n'abahutu bashobora kugira ubwami nk'uko Gitera yabivugaga, byatumye igihugu gisa naho cyumva ko nako abanyagihugu bavuga ko ibintu bikomeye. Ese umwami koko yavaho? Abahutu bashobora kuvanaho umwami, imvura ntigwe, inka zigateka, abagore ntibongere gutwita cyangwa se gusama. Ibyo bintu rero byatumye abantu bavuga bati ibintu no kwitekerezaho cyane. Ahubwo nyine mbere yuko twinjira mu gihe gitangirana n'umwaka w'1959, abakiri bato mwe mukuze, mwe mwaboneye izuba benshi, mwavuga yuko ari ikihe cyiza, kuko uvuga igihugu akavuga n'abene igihugu, hari ugusubiza amaso inyuma abantu bakareba mu bihe byahise. Mu gihe cy'ubwami ibintu byiza byariho ni ibihe, ibibi ni ibihe, kugira ngo noneho twinjire mu gihe cy'umwaka w'1959. Umuntu kugira ngo abantu babyumve tugomba kubanza kuvuga mbere yuko ababirigi cyangwa abazungu bagira mu Rwanda. Yego. Abanyarwanda babanaga batise. Abanyarwanda babanaga ku buryo bukurikira. Nuko bumvaga ko mu by'ukuri hari abantu bitwa Abatutsi, abo bantu nibo batorwamo abashefu, abatware nako bagatorwa n'umwami, akavuga ko mu gihugu cyose hagomba kuba abantu batatu: umwami w'inka, umwami w'ubutaka, n'umwami w'umukingi. Niko numva ibyo byari biriho kandi abantu bari barabyemeye buryo, ariko ntabwo byabuzaga abo bantu b'abahutu nabo batunzi, bafite amasambu yabo, bafite n'ibindi wenda by'ubukungu, ntabwo byabuzaga kubana n'abo Batutsi. Ariko hasi y'abo bantu hari abaja, kuko ikintu abantu batari bumva ni ikintu cyitwa ubuja. Nego ni iki? Ikintu cyitwa ubuja ni umuntu ushaka kugukoresha, akagukoresha igihe ashakiye, haba ijoro n'amanywa, akaba yanagukubita, akaba yakugira imbwa kandi wari umugabo, ukabona mukorera n'icyo wakoze ntugihemberwe cyane cyane aho ngaho, kuko esclave se ni iki mu Gifaransa? Abazungu baraje bafata abacakara barajyana, bamwe babajugunya muri Atlantika, abandi bakajya babagezayo, barubaka ariya mazu ya Washington yose ubona amenshi, harimo iriya nzu bita ngo Maison Blanche, harimo bimwe bindi bya Parlement byubatswe n'abirabura gratuitement. No mu Rwanda ibintu byabiriho. Iyo situation nuko ngo yarimeze. Abazungu baje ntibabivanyeho, baravuze ko bikomeza ko basanze ahubwo u Rwanda rutegekwa neza, harimo abantu barebare nibo bategeka, nibo batunze,
harimo n'abandi bari mu rugero ndetse harimo n'abandi bita batwa. Abo batwa rero ugomba kubyitondera kuko umutwa yavuye muri Cameroon avuye yitwa umutwa akazagera muri Mozambique. Ariko nagushobora kujya muri Mozambique ngo babwire umuhutu cyangwa umututsi ngo bumve ibyo aribyo. Niyo mpamvu rero ngura ko ibintu bya classe ari kubyitondera. Muri make twumvise ibintu utugaragariza nk'ibitari bikwiye hagati y'Abanyarwanda uko bari babanye n'ubutegetsi ko bwari bwifashe. Noneho hari ibintu mu muco nyarwanda mu murage abantu bavuga byari byiza mbere y'umwaduko w'abazungu kuko ubwo niho twari tugeze. Byari biriho ni ukuvuga ko abo mwita ngo ni ibyihuture gusa ko babivuga ko ari ibyihuture bumvaga ko bagiye mu rwego rw'abatutsi n'uzavuga ko abahutu n'abatutsi batashyingiranaga. Wowe uzasome neza usome ibyo bita amoko mu Kinyarwanda, ibyo bita abega, ibyo bita abanyiginya, ibyo bita abatsobe n'ibindi nk'ibyo. Uzasanga abanyiginya bamaze gufata u Rwanda naho basa naho umuntu yavuga ko barukontorora kugira ngo barukontorore ibyo bagezeho nuko bashyingiranye n'abahutu. Ababo bashyingiranye nabo ni mu bwoko bw'abasinga. Abasinga b'abarenge barabashingiye bageza ku mwami w'icumi. Ibyo ntabwo abantu bakizi. Abana babyaranye se nabo bami babyarana nabo bahutukazi bashingiye ko ariko babita babahe ni bande. Nabo ngaba barimo bagongana ngo nabatutsi ngo bafite amazura ngo agororotse ngo kurusha abandi ngo barazira ngo uko basaga. Ariko uko basaga sinzi icyo bashaka kuvuga itari cyo. Abo ngabo gushingirana kugeza ku bwoko bw'umwami wa 10 wo mu ngoma y'abanyiginya nibwo bagiye mu yandi mu uko bajya mu bakono ariko noneho bihata cyane abega. Icyo nzi nuko abega bavuga bati tugomba kugabana ubutegetsi kandi uyu mutugabana ubutegetsi namwe nuko mugomba kujya mudushingira. Uzi ko umugabekazi ari umuntu ufite icyubahiro gikomeye ibwami. Niwe wenyine ushobora kuvuguruza umwami kandi akamuvuguruza mu ibanga. Barategekanaga. Bihinduka bityo twebwe twakuze no tuzi ko abega aribo bashingira abami. Ibyo ni ibintu byanditse no mu bitabo bya Alex Kagame wabisangamo. Ibyiza rero ibyiza nuko ayo moko tuvuga ubu ngubu ntayabagaho. Kuko nanjye ndi umututsi w'icyatwa cyangwa se nkabandi n'igikomangoma ngabo ba Kagame na bene wabo ntagushobora gushingira umuhutu. Rwose ubizi kuri. Ntagushobora gushingira umuntu uzambera umwana isuka ngo ahinge avome avuye iwanjye yari afite abamukorera. Ariko wowe nawe ufite class nk'iyanjye uratunze umwana wanjye azanywa amata, ufite abagaragu umwana wanjye ndazajya gutema ibitoki cyangwa se ngo ateme ubwatsi, umwana wanjye ndazajya gushaka urukangara rwo gusasa, ngomba kumugushingira. Ntabwo dupima abazuru ntabwo dupima amabinga. Ibyo bintu n'uko byari bimeze nguko bigomba kumvikana. Ariko hagati aho ngaho nyine ubwo harazamo na cya kintu abantu bakunze kwibaza cyuko mu gihe umusore n'inkumi bashimanye hagomba kuza icyo kintu cyuko ababyeyi bagira bati ntabwo turi oya uyu wasabaga ninde se wigize asaba umukobwa kera ko ajya kumusaba iwabo plutôt n'umukobwa atabizi rimwe na rimwe yose yagushimaga bavuga ati uriya nitwagira mu ngumwe kana umukobwa yamucyana. Umukobwa yarazaga bamuhetse atazi ni yajya bagashyiraho ngaho kugeza yaza kubona n'umuhungu nijoro. Ibyo niko byari bimeze kera. Ntabwo rero bavuga ngo bahutu n'abatutsi ntibashingiranye. Wenda ntibashingiranaga n'abami cyangwa se bikomangoma ariko barabanye. Ikindi naguha rero kuko ari class. Uzafate liste y'abanyapolitike ba mbere bari abatangiye ibintu muri za 50. Uzabajanishe nusanga harimo na 20 kwijana barongoye abahutukazi uzambwire kuko abo ba Munyangaju n'abandi batari muri politike ngo bankunda bagenzi Bonaventure uyu wahoze hari imurire n'abantu barongoye abakobwa hamwe na bene wabo bidama bafite mama wabo wabanaga na kankazi ari umusokoza n'abantu barongoye mu batutsi mu magambo make urumva. Ariko si bonyine na President Kayibanda yarongoye umututsi kazi uva mu muryango w'abakobwa akaba ari mwene wabo n'uyu munsi nyiri wahoze Butare
abo bakobwa bakomoka mu banyiginya. Icyo ni ikimenyetso cy'uko nta vangura ryariho. Ntari yari ririho kuko byo kugira ni class. Ntabwo nyewe nari gushingira nkunda bagenzi ko barabara batindi. Ariko abo bantu barangize seminari bajya mu yindi class. Désévolué. Iri hejuru y'abo basushefu bagendaga babunga n'igikono kitabi mu kanwa, nta gifaransa bazi, bafite imishanana gusa, nta bundi bwenge, bafite abakarani babandikira, bavuye mu seminari nabo cyangwa se barize école humanitaire. Abo ni ibintu byagombaga rero no guhindukira bakumva ko abo bantu batagishoboye ubutegetsi. Uwaje kubyanga ni muri 31 ni Musenyeri witwa Classe. Ubundi abazungu baravuze ati ibintu bihinduke, abantu nabo barajijutse nabo bategeke. Umupadiri ati ntibishoboka. Musenyeri ati abantu b'abahutu ati ngewe ndabazi kuko bavuga ko bakwiye mu Rwanda hose. Ndabazi ntabwo abantu bashobora gutegeka abatutsi. Ni muri cyo abatutsi bakomeze. Abo bapadiri akaba ari nabo bacacanyije birukana Musinga. Musinga yaravuze ati igihugu cyanyu murimo muragitobatoba, murashaka abantu bazagongana, iyo byagatigisimu yanyu mutangiye kuzana ntabwo tubishaka. Twe turashaka gukomeza umuco wacu. Bati wowe vaho. Musinga baramuhamiriza. Avinyanza wajimujyana Kamembe ahantu bita ku Ruganda yahamaze imyaka 9. Mbere yuko bamujyana muba hari hafi ya Karimi kujya kugwayo. Bamuhungije n'abagore be 5 n'abana. Kigeri twaraganiriye amubwira ati ndo munyakinyaga nkawe. We yavukiriye iwacu. Barabyumva. Uwo muco rero kugira ngo abantu bashyikirane bashyireho za class wavanyweho n'abazungu. Aho bariho n'abazungu abantu bafashe conscience. Bavuga ati bamaze kuvuga ko natwe tudashobora gutegeka, ni ibintu tugomba kuzarwanira noneho. Biza kugira muri 50 abantu barize. Sinumva igituma umuntu nka Munyangaju n'abandi nagiye mvuga yakwemerwa kujya gutegekwa n'umusushefu utazi gusoma, avuga ngo nuko ngo yavutse ngo mu miryango ikomeye y'abanyiginya cyangwa se y'abega. Iwacu abega nibo bari bahuzuye n'abanyiginya bakomoka cyane cyane kwa Kobwa. Abega ni bari yabo kwa Barwagataka bakomoka iyo kwa Barwakagara mwene ba sekuruza wa Kagame. Abo bantu nibo babaga mu gihugu. Abari nabo batutsi bicyatwa naho niko babitaga. Urumva nuko Rwanda rwari rumeze. Ariko mukanya wigeze kuvuga yuko muri za 59 ugeze i Kigali hari umuntu mukuru wakubwiye ngo ntugasangira na mwene kanaka. Ni ukuvuga yuko icyo kintu cy'ivangura ry'urwo rwego cyaje nyuma y'umwaduko w'abazungu ku buryo mbere kitariho cyangwa na mbere byariho. Ibyo kunenana nabo byari biriho ariko abantu baninwaga n'abatwa twese twarabanenaga natwe turabana abura mu gusangira n'umutwa. Ariko namututsi wanje gusangira nta mututsi wanze gusangira n'umuhutu. Ariko ibintu baducengejemo nabo mu byumva. Iwacu hari abatutsi nzi baje gutwara. Ariko ntibyabujije gukena. Jewe nabyo batise umwuga witwa Buhukuri, ubwo babyarwa n'umuntu witwa Birasinyeri bya Seru Tabura bikagira ubwami. Uwo yari umwarimu yigishaga Gatisimu nabo bya muri Batisimu. Ariko bandi bene wabo baje gukina barahinga. Ku buryo ubu bashyingiranye n'abahutu bahari iwacu, nuko bivuga n'ejo bakazajya bakabayimarima ngo abantu ngo ntabwo bagomba gushyingirana n'abahutu. Urumva? Bazabanze babasubiza ubututsi kuko kujya kubarimarima ntacyo byamara. Uwo muco wo kwangana wazanywe n'iyi ngoma y'abazungu. Nta kuvuga ngo abantu bashyiriyeho ishuri baryita ishuri ry'indatwa. Rya shuri rya groupe scolaire ryagiye mu mwaka w'1928 nta bahutu baryigagamo. Abo bahutu ni babandi rero abazungu bagiye bapima amabinga, ariko bari bafite base bakize nk'abatutsi barijagamo. Bakiga iby'ubworozi, bakiga ibyo guhinga, ubuhinzi mu magambo make, bakiga n'ibyo gutegeka. Nabyo ngibyo byari biriho mbere hagiye iby'ubwarimu haza kuzaho n'iby'ubukungu. Ishuri ryahinduye umuco muri za 63, ariko mbere nuko ibintu byari bimeze. Kandi abazungu babishyigikiye higishamo bafureri bita ngo n'abashariti bavuye hariya hano mu Bubiligi ahitwa Gand. Urumva bigenda bikura bityo kugeza rero abantu gufata conscience yuko hari akarengane kubuja ureke iby'ubuhake. Nanyine bigusubiremo nta mututsi waje kwa muhutu ngo shaka umwino nguhinka umbakweho. No, yari janaga bwo bakavuga ko fata igihe
kwirembo yabona umuntu utunza atungutse kuri iryo rembo agahaguruka ati muraho nyakubahwa akanakwihorera bwaca kuzagiza igihe bamubwiye ko umuntu ashaka inka akayiguha ariko iyo nka niba bayiguhaye hari ibyo ugomba kubahiriza ugomba kumenya kuza kumukeza cyangwa se kumuhakwaho ugomba kumwumvira kumufasha yagize ibyago n'ibindi nk'ibyo ariko akenshi iyo yaguhaga inka ntabwo yakwita kumuja ariko ibintu by'ubuja byo gukorera abantu kubusa guheka abantu nyina nabonye abantu baheka kubusa ariko twumvaga ari ibintu biriho hari umuntu nzi se bahekaga mu ngobyi ubu ngubu yigeze imfura iyo ngiyo za Kigali nyananga kwirirwa mvuga izina ryo kubera ko ngo afite metero 90 na metero 90 urumva ni santimetero imwe na santimetero 90 iwabo bahekaga ba sushefu iwacu bamuheka ndabizi urumva ni ibintu niboneye nigeze kubivuga nganira n'umuntu aramurata ariko byari bitazi ati baburya babadamu bahekwaga ati bagiraga aho ngaho ntibavuye ngo babashyire hasi bagiye no kwihagarika ati bihagarikaga gutyo nuko bari mu ngobyo bahetse abandi bigenze bibatunguka ku rutugu alors ikintu rero gitangaje ni ukubona hari abantu bumva ko ubwo buja bwagombaga gukomeza bagakomeza guhekwa bagakomeza guhingirwa bagakomeza kuragirirwa bagakomeza gukukirwa amase y'inka iwabo nihagira bivurumba gatangira bagakomeza kwibera gutyo gusa abo bantu ni ba extremiste nibo bumva ko abatutsi ngo ari ubwoko bw'igitangaza ko kuba abahutu barivurumba gatanije bakabyanga bakoze icyaha gikomeye ikindi abo bazungu bazanye muguje kubeshya abatutsi ngo bakomoka kwa Nowa ngo nabahamite abandi batazi n'ubwenge bakita ngo gukora abanerotike nk'abamino babonye ukuntu basa cyangwa abandi bahariya muri Sud Sudan babonye ukuntu basa abo bantu ariko ukubona ari nk'ibintu bibashimije kuba babita bahamite cyangwa se babita nerotike nibemeye ko ari abanyarwanda ahubwo bazasobanuriraho baba baratutse kugira ngo bagire umurugo ahubwo rero noneho duhita tugera kuri kugira ngo abanyarwanda bumve ko muri uwo mwaka 1959 bashobora guhaguruka bakavuga bati uko twari tubayeho bikwiye guhinduka icyatumye bishoboka niki ariko nanone unadusobanurire kuko ntago abanyarwanda bose babona kimwe ibyo mpinduramatwara muri 1959 hari abavuga yuko yabaye iyakarengane no gusa nkaho igice kimwe cy'abanyarwanda ngo gitewe umugongo ari nacyo cyavuyemo ko bamwe bahunze wigeze gukomboza ku bintu byo gutwikirwa muri makeya umuntu yabisobanura ate impinduramatwara muri 1959 biyo muri makeya byo umuntu yabisobanura ate byo 1959 mu kubeshya muri makeya ntabwo bishoboka kuko ni histoire ndende biriya bintu byabaye ntabwo ari ibintu byizanye gutyo nk'uko abantu bakunze kubigira bashaka kuvuga ko abahutu ari abasazi abahutu bagiye gukora revolution ntabwo bayikoreraga ko ariko bo bari bameze na neza ntabwo bamura ko umuntu nk'amakuza cyangwa se nka Munyangaju nabo bandi bari ba Kayibanda bagize bakaza kuba president bo bari babayeho neza bari gushaka no kubireka ndetse bose bagakomeza kuko bari hejuru y'abashefu ariko basanze ari ngombwa uti kubera amateka nanone ya gikoroni abantu barize so kuva ko agomba gutegeka yose yagomba kunyura mu ishuri ry'indatwa abantu baragiye biga mu seminari biga amateka y'ibindi bihugu biga uburyo abamenye abami b'abaromani babayeho bitariza empereur biga intambara zabayeho baza kwiga ibyerekeranye na revolution y'abafaransa hano ukwivumbuka kwa Faransa ku mwaka w'igihumbi kimwe magana 789 urumva ibyo byose byabacengiyemo bumva nabo bagomba kugira ibyo biga noneho rero haza kuza ibindi bishya haza ibindi muri uyu mwaka w'igihumbi kimwe magana 1919 abarusiya bavanaho ubwami umwami bakanamuca n'umutwe rero no mu Faransa barabisha abami abo bantu bize ko abantu bagomba kwigobotora ubutegetsi nk'ubwo ngubwo ariho havuye vocabulaire ya feudalité ko batutse n'abafeudo ko bahutora abantu bahatswe kandi kuko byari byo ko bagomba kumenya kwigobotora iyo ngo yagiye kibe ko babyitaga kuki se mwumva ko bari gukomeza kuguma kuri iyo nguma bafashijwemo n'ababirigi ariko
kuko babiri ikibazo ko abahutu bategeka. Kuki se batavuze bati ni mutureke dutegekane na bene wacu? Ntabwo muzi ibyo abantu banditse bandikira umwami Rudahigwa bamubwira ko batabona impamvu yo kushaka ko abahutu ko twabahase kuva kera, kuki tutakomeza abantu turagamana ubutegetsi koma bumwumva ibyo bizashoboka bite. Iyo baruwa irahari mu gitabo cy'umugabo witwa Fidel wanditse ngira ngo ni Rwanda, icyo gitabo cyanditswe na Nkunda Bagenzi Fidel, sinuka titre yacyo mu Gifaransa ariko nzi ko kibaho. Ibyo bintu kugira ngo bihinduke, iyo hataza kuba abantu bizi byari gushoboka, ntabwo byari gushoboka uko wabishaka kose, kubera ko mu mutwe w'abantu bumvaga ko ubutegetsi bwa cyami aribwo bababeshejeho, nibwo butuma izuba riva, bugatuma imvura igwa, bigatuma n'abagore babyara. Ubwo si ibyo bintu wowe wabirwanya uti? Ahubwo uvuga uti abo bantu baje gusobanukirwa bate ko nibavanaho umwami ibintu bizakomeza kugenda neza. Iyo rero ni mite, ni nayo bamwe bakoresheje bavuga ko badashobora kuba mu Rwanda rutagira umwami. Ikindi nuko nabo ngabo bashyiragaho umwami nabo bazi ko bagomba kujya babeshya rubanda ku mwami avuka n'imbuto zahe. Ugeze umuntu ava mu nda yikoreye ihundo ry'amasaka aho babwiza ubibona wowe, cyangwa afite yanyujije se nk'intete y'igitoki bavuga ngo yavukanye imbuto. Ibi ni nk'ibyo. Donc ikibazo cyawe rero ngiye nshaka kukubwira, nta mpinduka yari kubaho iyo abanyarwanda bataza kuba baramenye ubukoloni. Ubwo bukoloni akamaro bwagize bukaba barabigishije, bakabigisha no mu seminari. Ikindi ndagira ngo mbwire ko nta shuri ririho cyangwa se ryabagaho ryarutaga seminari. Uti kuki? Ibyo bitaga mu Gifaransa ngo ni humanité gréco-latine, izo zo zari izambere, kuko iyo warangizagamo amashuri 6 wabaga uri somite. Akaba ariho bavuye bari Alexis Kagame. Alexis Kagame ngubu ni umuntu wabaye international, sinzi ko ni umuntu nkurusha muri Afrika, ibyo bita Afrique Bantu, nta n'umuntu muji imbere. Ariko yize mu seminari, arangije mu seminari ajya muri grand seminaire. Ko yarize hano i Roma byari ngo kurangiza kubona PhD dahari, ngira ngo nibyo ngibyo. Ariko rero n'abandi bahize bize iyo seminari ntoya bajya no muri seminari nkuru, ariho bigiye cyane cyane ayo mateka, ariho bigiye ibyo bita filosofia, no kuvuga gutekereza ku bintu byose ubona biri ku isi, ari naho bigiye teologia. Abo bantu rero kugira ngo umuntu aze yambaye imishanana n'igikono kitabi yavuga ko yamukubita ikiboko, bumvise iki kintu byararenze, bumvaga bagomba kubirwanya, kandi ngira ngo bwari uburenganzira bwabo. Ahubwo rero niho habaye iyo shanjo. Ahubwo uvuga ko iyo mpinduka kugira ngo yemerwe n'ababirigi byagenze bite? Kuko abirigi bari barabyaze mu by'ukuri ko abo bantu nuko baje gusanga igihe kigeze. Ntabwo ibintu byo kwaka independence byari byabaye mu Rwanda gusa honyine. Kuva intambara ya kabiri y'isi irangiye muri 1945, ibihugu bimwe cyane cyane byo muri Aziya byatangiye kuvuga ko bishaka ubwigenge, ndetse ab'inkwakuzi nko mu Bushinwa bo bari baratangiye kurwana kuva mu mwaka w'igihumbi 1928. Bamutse tungo bafata intwaro bava ko bazarwana n'ubwo butegetsi bw'abakoloni. Muri 1949 baratsinda. Reba aho bageze. Abanyafrika batangiye muri za 50, ababitangiye cyane n'abantu Nkuruma n'abandi nkabo. Nkuruma n'abantu bari baragize amahirwe yo kujya kwiga nabo. Nkuruma yize muri Etats-Unis, barangije university, bashyiraho icyo bita panafricanisme na independence. Abo bantu so kuvuga ko aba mu Rwanda bari basinziriye nabo barabikurikiraga. Nibo bavuze bati nuko ugomba kubwira ko twebwe natwe dushaka ko ibintu bihinduka. Ari nayo mpamvu bumvise ikibazo nguko nabikubwiye mu mwaka w'igihumbi 1948. Ikibazo kirahaguruka, umwami Rudahigwa ashaka kubyumva ariko ntiyabyumva neza, biza kugeza no mu 1959. Muri 1959 rero cyabaye Rudahigwa amaze gutanga n'ibintu byahindukiye. Ntabwo nzi icyo ashoboraga gukora, wenda icyo ashobora gukora ko ari gushyiraho ibyo bitaga noneho ngo monarchie constitution. Ariko utarahagera hari aho ugira uti abazungu ntibashakaga ko abanyarwanda bashaka ko iyo mpinduka yabaho, ntabwo abazungu babishakaga. Nyamara abo bazungu nibo batumye
muri bare abantu babashije gukora impinduramatwara babasha kwiga mu ikubitiro ntabwo abanyarwanda bose bahawe ndavuga mu moko yose nibahawe uburyo bwo kugira ngo bigemo ariko byaje kugera aho birakunda byashobotse bite oya buretse ngo ntibahawe uburyo bwo kugira ngo bigemo nakuye ko habaye ishuri gigomba kwigisha abana b'abatutsi kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na makumyabiri n'umunani ko n'ibyo ngibyo umugabo nawe nkubwira witwa Rukiba yabyanditseho avuga ko abantu bafite amashuri bigamo abandi bana batashobora kujyamo yego abandi noneho bashakaga icy'abazungu gihe bashaka ko abantu bakomeza gutegeka aho bibeshye nuko bagize bati abantu bazakwira mu baturage muri abo bakutubwira ngo idini gatolika ikomeye nuko bakwiga bakajya batuvanaho turi abapadiri cyangwa se bakadusigariraho aho bari bishi ntabwo abantu bamwe bashatse gukomeza kuba abapadiri bagiye mu bintu byase ibyo bamwe bita ngo civilian sinzi bagiye mu gisivili mu by'ukuri bavamo barakora n'abantu n'abagenzi Bonaventure yabaye directeur wa mbere mu gikoroni amugira directeur wa banque iyo bitaga ngo BCB banque du Congo Belge i Bukavu kandi ntabwo yari yarize ibintu bya economy ariko yari afite ubwenge bujijutse ashobora no gutegeka ndashaka kutubwira yuko ntibari abo bazungu ntibifuzaga yuko icyo gice cy'abanyarwanda gishaka impinduka kibigeraho mu kubashyira mu maseminari ntibakekaga yuko bishobora kuzababera umusemburo wo kujijuka ntabwo ibyo ntibyashobokaga ngira ngo niko babitekerezaga niba ariko babitekerezaga ariko nyine baribeshye ntabwo wakwigisha umuntu gusoma ngo ariko ntugasome ntabwo wakwigisha umuntu gukora imibare ngo ariko uramenye ntugamenye kubara abantu rero ikindi ariko ugomba kumenya nuko impinduka zitabaye mu karere k'u Rwanda gusa cyangwa se Burundi na Kongo byageze no mu bindi bihugu bya Afurika bumva ko abantu bagomba kwibohoza byatewe n'iki rero byatewe cyane cyane na za revolution zagiye impinduka zagiye zibaho nko muri Cuba nko mu Bushinwa cyane cyane n'ibyabaye mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na cumi n'icyenda abantu bize mu seminari byose barabyize bavuga ko impinduka niba zarabaye ahandi n'ahandi zigomba kuba ariko rero harakaba abantu bumva ko izo mpinduka zitari ngombwa ariko nk'abo basushefu n'abashefu ntabwo bari bayize bumvaga ari ibintu bahawe n'Imana ndetse noneho baza kubishigikirwamo n'abantu bigisha ko hari Imana itari imwe ya Ryangombe ari Imana y'Iburaya ko nayishaka ko bakomeza gutegeka ikibazo gikomeye ni ukumenya niba iriya mpinduka yarabaye ntigira abantu ihutaza cyangwa igirira nabi ihungabanya ibuza uburenganzira bwabo icyo kintu hari ariko iyo wamugani nyamvuga ko wenda Imana ngewe yaramfashije ko nta muntu ushobora kumbeshya kimwe n'abari abakagame baza bavuza induru ngo Rwanda ngo rwari rwiza koma bambika abantu busa bagenda bahikinya amenyo ariko hari abantu n'injiji igihugu cyacu ubu ngubu kiri mu bibazo bikomeye kubera izi njiji zitumva amateka y'igihugu cyacu bakumva ko base bagombaga gutegeka kugeza igihe zizashira reka none n'ubwo uko byagenze ibyo byonzi abantu bumvise ko n'abahutu bashobora gutegeka bumva ibyo ntibitabanyuze Kigeli agiyeho ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa karindwi Kigeli yari umwana afite imyaka 25 apene abantu bavuga ati abantu batagiye kuzana ibintu ngo bitangwa amashyaka bavuga ko bahindura ibintu bakabashyiraho ubwami ngo bumvikanyweho abantu bashaka kwica umuco w'igihugu abantu no kubarwanya uzi ko Kigeli yagiyeho ba Harwa n'abandi bari guverineri Harwa ya vice guverineri icyo gihe bamwita resident spécial ngira ngo baje Nyanza bo bafite abandi bantu bagomba kuba abantu ubu bari bafite ni Bwana Kweri bwa Nturo nyiri imigabo na mwene wabo Ndazaro kuko ngira ngo nababyara n'abantu b'abanyiginya bari bakomeye hari n'abavuga ngo harahumperuze gusoma ngo bashaka gushyiramo ngo na Makuza ngo kubera ko Makuza ngo yari afite umugore Makuza Anastase ngo yari afite umugore w'umututsikazi ibi bintu bari kubeshya n'abandi bari bafite abagore b'abatutsikazi ndakayibana yari afite umugore w'umututsikazi gusa icyo abo bantu babishakiraga ko bidahinduka nuko bashaka gukomeza kwibera ku butegetsi kugira ngo bakomeze rero bumvise ko bagomba gushyiraho ingabo z'umwami izo ngabo z'umwami rero icyo zakoze na amarorerwa ariko batangiriye ku mugabo
witwa Secyugu wari utuye ku Rurembo hafi yo kwa Barudahigwa bakimara kumva ko hari abashaka impinduramatwara kandi baratangira bagenda basogota abantu bajijutse. Uwitwa Kanyaruka nyina ngo yabyarwaga hari na mukuru wa Gitera anduko bafitanye ayo masano yo hafi. Barirukaza bajya kumutsinda i Burundi aho yari yahungiye. Abitwa Basindibona nabitwa ngo ba Polipoli ibyo nbyuvuga ndi muri college. Ariko kugira ngo habe icyo kintu cyo gutangira kwicana mbere y'impinduramatwara haba harabaye gahunda yo kugira ngo abantu basobanurira abandi kugira ngo byo kuba ibintu viora, byo kuba ibintu bibaye nk'ibituwe hejuru y'abantu, byo kuba ibintu bishobora kuvamo imvururu niba ariko umuntu yabyita, byagenze bite? Kuko ntabwo gusobanura ninde wowe kubyumva wowe wagomba gusobanura ninde. Wari unatubwiye ko nk'umwami yasaga nkaho nawe hari ibintu yari yaragiye anavanaho mu bijyanye na bya bindi by'ubuhake nko muri za 59 54 ubanza ngo bari hari yego nanjye nari ndiho abantu iwacu hanyuze umusushefu kwa data ngewe umbyara. Umusushefu yaraje kwa data arava mu murako kwa Yohani iri jambo naryibuka ati narinyuze hano ngira ngo mbabwire ko mugomba kuzagabana n'umwami. Kwa guterenya inka bakareba valeri yazo bakayihameza agaciro kazo nta kundi mwagabanaga bakavuga ati niba ari 8,000 agatwara 4 sushefu ngo zabijyana ubwami niba yarabigeza ngo simbizi urugo gasigara inka zawo. Ibyo ni ngo guca ubuhake bw'ikisi buhake bw'inka. Ubwo buhake bw'inka ntabwo ari bwo witonde ntabwo ari byo by'ubuja nakubwiye nabugezaga abantu ubuja bwo bwarakomeje imihanda bakajya baharura. Uyu muhanda kuva i Kigali kugera i Cyangugu abantu bakoze nibigeze babihemberwa n'abazungu bari bakoreshaga niho bahemba. Abahutu bakajya ariko murasetsa cyane mubona ko abantu bagukomeza ngo muri uyu rwa Serera haje abantu bababwira bati ubu buretwa mushobora kubukira ukumva ko bangu bajya kubarwanya ngo hari ibindi bisobanuro batanga. Icyo bashaka gusobanurwa n'uvuga bati umwami nava aho ndi tuzashira aho niyo ikibazo cyari gikomeye. Abagomba rero kubisobanura ko kitazashira na abanyapolitiki nanone bashaka ko ibintu bihinduka bo bababwiye ko ntacyo bitwaye. Ariko sicyo cyane cyatumye biriya bintu biba. Icyatumye biba nibyo wita violence ngo ntibabasobanuriye ngo baratangira bane batangiye abatangiye niba ndi kumbwira ko ibyingabo z'umwami aribo bakoze ibara kugira ngo ibintu n'abantu bashira ubwoba. Ariko kwica byatangiwe n'abantu b'ingabo z'umwami ntawe uzabihakana. Bazabibwira wenda nkamwe mutari muriho ariko twebwe nuko tubibona ni nako twabibonye. Izo ngabo zayoborwaga n'umugabo witwa Mbanda yari umusushefu niba atari shefu Mbanda mu ruri Nyaruguru n'abandi ngabo zazigizwe n'abahutu zazigizwe n'abatutsi zazigizwe n'abatwa. Na liste y'abantu bamwe yo kubikubwira ndayifite ko nayahawe n'umugabo witwa utuma abahutu wagiye mu ishyaka rya MDR Parimahutu wagombaga kwicwa harimo abarajyaga kumwicara n'umugabo witwa Benzinge. Uwo Benzinge twaravuganye yambwiye ko we ngo bagiye ngo abahutu ngo bari batangiye kubarira inka ku misozi ngo noneho ngo bagenda babakurikiye. Ntabwo ari byo. Ibyo bintu rero byo mpinduka uzi ko benshi bakomeje kwandika ngo mbonye umutwa ngo bamukubise urushyi. Ibyo mbonye umutwa sinino yarabyanze ko bamukubise urushyi. Icyo uzi kuko nuko abantu bashatse kumurwanya bandika ngo akabacika. Ariko abo kundiza babwirwa ko mbonye umutwa bamwishe. Mbonye umutwa mbere yuko abasushefu kundiza yari yarabanje kuba administrateur ahanyira bakorana n'abazungu igitaramo. Urumva abantu rero baramukundaga mbonye umutwa yifotaga neza muri rubanda abantu bumva ko kugira ngo babe bamwishe bidashoboka nuko intambara yatangiye. Ariko hari ibintu nkunze kuvuga abantu bakagira ngo ni ibikino. Ntabwo abo ngabo batangiye batwika amazu wabibigishije ngira ngo yabagiriye neza kameme kuko baza nabo kujya ibintu byo kwa shefu Gashagaza ntabwo ushobora kubisobanukira kabari bahari ko haje ingabo zifite imyambi zigomba gukaza abo bahutu bazamuka cyangwa se bamanuka bajya kwa shefu kugira ngo barwane. Abandi barabihorera kugeza igihe bwije baratangira ubabwiye ko badafata imyambi yo kurasa n'imiheto bafata imyambi yo kurasa n'ikibiriti nibo babigishije ubwenge. Baratangira batwika amazu abantu
abo basushefu nabo bagutwikira inzu mu gihe uri kwiruka ugacyukana hunga. Icyo ni cyambere. Ntabwo ushobora kuvuga ngo revolution kuko tubivuga twese, nta revolution iba mu mezi abiri. Ibyo bintu byatangiye mu kwezi kwa 11 kwa 59 umwaka ugira amezi 12, ukwa 12 kwararangiye, umwaka wa 59 urarangiye. Ni iminsi 60. Abashefu n'abashefu bumvise ko babaye menase, barahunze birumvikana. Ariko uje wibuka ko muri 60 ariho ibintu byo byakomeye. Ni naho nyirango abiyita abatutsi nabo biyita abahutu cyane bagomba kujya babitekerezaho. Mwaka w'igihumbi 1960 mu kwezi kwa gatandatu Kigera amaze kugenda n'ibintu byakomeye. By'abarunari, by'abapermutu, by'abaporosoma, by'abarade byande bumvize ko umwami adahari, bumva hari ikintu kibuze. Abatutsi baravuze bati ubwo abazungu bahinduye kubera bya Kongo, bakumva ko bagomba gufasha abahutu ngo bajye ku butegetsi, no kugenda dukurikiye umwami tukazagarukana nawe turwana kandi tugasubirana igihugu cyacu. Ibyo nibyo bisobanura by'inyenzi byafatiye igihe ngiye kugusobanurira, ariko byumva utyo. Abantu barahunze basanga umwami iyari, kubera ko yagiye ntagaruke. Reka nongere mbisubiremo, yagiye ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu agiye Bujumbura, yaka visa harwara ayimwimye yarakomeza yigira muri Kongo muri ibintu bya independence. Ashatse kugaruka babwira ko bidashoboka. Urumva? Ariko rero 60 rike ndangirize kuraka muri 60 abantu bahunze ari benshi cyane bari mu butegetsi ku buryo banabwirizaga abantu ngo nibahunge. Ibyo narabyibuniye. Nongere ngubize ukuri, ibyo nabibonye iwacu iyo nkomoka. Abantu bagenda babwira abantu ngo nibahunge, ngo mwami ntari mu gihugu, ngo ibintu bigiye gucika, ngo intoki ngo ntizongera, ibintu nk'ibyo. Abantu barahunze. Ubajije Kagame ukunda kuvuga amagambo asanurira ngo mushikiwe ngo bamukuriye ngo izuru muri 2023. Nigeze kubaza abantu bazasobanurira icyatumye ataguma mu Rwanda nka mushikiwe muri 2023. Icyo nzi nuko yavuga ko yagaza mu Rwanda kenshi aje kwa nyakwigendera umwamikazi Gicanda. Ariko nuko we papa watakiriho nta muntu wamwirukanye. Ntabwo bakwirukana ngo ujyane n'abahutu bawe n'imodoka yawe, niba ngo ari studio bakeri yari afite, ariko numva so Kagame yari umuntu ukize, ntabwo yari umuntu ukennye. Ariko koko nanjye reka mu mwanya wabo, ko umwana w'umuhutu ise yahoze aza kukubura iwanjye cyangwa se avoma amazi cyangwa yubaka inkike, umwana we ngo niwe wabaye burugumesitiri, ngo agiye kujya ntegeka kugira ngo mbyemere byari kungora. Iyo nza kubona nanjye nza kuba umwanya wabo, sino kuntegeka gusa, yamamagara nkamwita Bakarame. Isa rero wanyita Bagakarame, ariko mujye mushyira mu gaciro ibyo by'impinduka byabaye même sur le plan psychologique. Avuga ngo umuntu wategekaga w'umuja abaye libéré no ugiye kugutegeka, aho byigeze se mu mateka niye. Ibyo byatumye abantu benshi bahunga, kandi bakabwira n'abandi ngo nibahunge. No sinumva ko n'abahutu bahunze, barahunze bagenda baho ari fidèle kuri bashebuja, barahunze barajya rero ubundi baragarukanye. Ubwo rero impinduramatwari mu mwaka wa 1959 irabaye, ubwo nyuma haje nyine no kujyaho repubulika. Ubwo ndagira ngo ugire icyo tubwira ku bihe byo kuva muri za 59 kugeza muri 94, kuko ni igihe cya repubulika n'ubu niko byitwa. Ariko noneho utubwire niba iriya mpinduramatwara yarageze ku ntego zo gutuma u Rwanda rubera buri munyarwanda. Intego bari kuyigeraho yo kurikije amateka yo mu Rwanda ni ibintu bikomeye. Ntabwo wavanaho umwami ngo uvariho na bene wabo ngo bavuge ngo muzabana, kandi bavuga ko ubutegetsi ngo bari bamuranye imyaka magana ngahe, ngo imyaka 400. Ukumva ko bapfa kubyemera gutyo ngo habayeho ngo impinduka ngo tubyemere. None ntibabyemeye ko kuva muri 61 bashyizeho ingabo zitwa inyenzi. Iziryo zina ry'inyenzi nibo baryihaye. Kuko nibagiye kukubwira nuko kuva muri 60 kugira ngo yuvuge impinduka, ntabwo ari byo gutwika amazu.
impinduka nuko structure administrative ihinduka. Deuxièmement, révolution, la révolution signifie qu'il y a eu changement des institutions. Les institutions zarahindutse muri 1961 turaza kuhagera wenda urumva ibyo bintu rero ngo hari abantu bagomba gukora uko bashoboye abafashe ubutegetsi so bagombaga gukora uko bashoboye kuko bo ntacyo bagomba kwiyadaptaho uretse kuzana uburyo bushya bwo kuyobora igihugu. Ahubwo abari bariho bemeye ko ibyo bintu bikorwa ntibabyemeye. Iyo bitemewe no kuvuga iki habaho za conflit nuko bashyizeho ingabo zitwa inyenzi zo kurwanya ubutegetsi. Muri 1961 abantu barishwe benshi cyane ku misozi kandi babivuga. Raporo ya mbere yatanzwe ngo na Makuza muri 1963 bishwe nande bishwe n'inyenzi. Inyenzi zisha abantu mu ngo zabo, zica abadepite, zica n'abazungu barindaga parike nationale. Ibintu sinyambona hari abantu babivuga cyangwa ngo babyandikeho. Ibintu by'iterabwoba byarakaze ku buryo abantu bumvaga batashobora no kujya mu ngo zabo kubera ibyo bintu by'inyenzi. Inyenzi zagize zaciri, inyenzi zagize za Cyangugu, inyenzi zagize hariya muri parike nationale, inyenzi zagize i Kigali. Biza guhagarikwa n'ikisi ko byakomeje kugeza na independence iba muri 1963 muri Kigali. Ibyo nta n'ubinyigisha uko nabonaga abantu birukanga bajya kwihisha abandi bashaka deja no guhunga uti kuki kubera ko bababwiye ko inyenzi zari zageze kanyenze muri 1963 bavuga ko bagomba gufata igihugu. Ngira ngo bataza kuba parakomando kandi kuko bagomba kugifata kuko independence yari maze se amezi angahe igiyeho. Niyo baje ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 12 1963 ni ukuvuga ko ubwigenge bwabonetse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 1962. Urumva baragize umwaka n'amezi 6 gusa. Ariko ntabwo abantu bigeze bemera iyo mpinduka uvuga. Abantu bari ku butegetsi bwa cyami ntibigeze babyemera kugeza na n'ubu. Nusoboka Kagame barwanya bashaki. Nicyo kibazo nagira ngo nkubaze kuki hashize imyaka 57 habaye impinduka yatumye hajyaho Repubulika ku tariki ya 28 z'ukwa mbere mwaka w'1961 imyaka 57 irashize. Nawe umaze kwemeza yuko mu by'ukuri na n'ubu Repubulika ntabwo iraba ya yindi tuvuga ngo Repubulika y'u Rwanda abanyarwanda bose bafitemo uburenganzira bibona mu butegetsi kubera iki koko? Ubwo cyakora nyine wa mugani y'abantu bakibaza nkawe uvuti kubera iki ibyo nzi nabonye ntabwo ari abatutsi batumye Repubulika idashinga imizi nk'uko yagombaga kubikora. Byatewe n'abahutu. Abahutu bwabo kugeza muri za mirongo kuva mbese 68 sinzi niba hari ikintu nibagiwe kuvuga ibyo tariki 28 14 tuvuge. Yego. Yajite iyo tariki 28 ko bategereje umwami Kigeli akabura. Babonye abuze iki ngiki mujye mugisobanurira n'abandi bonde batagira bamutegereje. Hari inama yari yagombaga kuba bamutegereje abaturage bari bazi kumwe amazagaruka ariko ntabwo bagomba kuba itariki ntiyagarutse. Baba sushefu bagiye muri 59 na 60 hari abagiye batwikiwe hari n'abagiye bakurikiye umwami. Byitondere ibyo ni ibintu nzi ntawabimbakanya. Ari abagiye batwikiwe ari n'abagiye bavuga ko bakurikiye umwami ntibamugaruye. N'inyenzi zagiyeho muri 60 ntizamugaruye. Byabaye ngombwa ko amashyaka yarariho aterana akavuga icyo babitekerezaho. Basanze ibyiza ruko bashyiraho ubwami bugendeye
ku byo umuntu yakwita itegeko nshinga cyangwa itegeko nshinga rishya rishyiraho parlement none umwami akaba constitutionnel niko babyitaga nahiye twajyaga tubivuga navuga ngo nawe yashaka ko iyo munashinga ba constitutionnel akusimbiza nibwo bafashe umugambi wo guteranira igitaramo kuri 28 ariko icyo abantu bagomba kumenya ni iki ntabwo ari abantu bateranye gutyo gusa wibuke ko ari hamaze kuba amatora y'ababurugumesitiri muri 60 kwezi kwa 7 n'ukwezi kwa 8 abo bantu barabahamagaye bahamagara n'abajyanama bateranira igitaramo Kayibanda yabimenyesheje rezida ararabyanga utwa logiste ati ibintu mukora ntabwo ati yewe biranditse mu gitabo cya logiste ati icyo nabaha ni security iyo bije nshaka kujya nzabaha security muzagenda mukora ibyanyu tuzabatiraho bibageze amashyaka araterana nongere nyasubirimo mporanyavuga ni ishyaka ryitwa RD ry'umutwe witwa Munyanguge ni ishyaka ryitwa PADEC ry'umugabo nibayuzi nari kundaza kumwibuka ni ishyaka rya Prosoma ni ishyaka rya Raderi ni ishyaka rya MDR Parlement icyo kibazo barakiga bakigira hamwe muri rusange aho ngaho abantu bateranye na burugumesitiri bose bagira aho ngaho baravuga ati byiza nuko twashyiraho repubulika kubera ko umwami yanze kugaruka birumvikana no kuvuga ko yagaruka bo bashoboraga kuvuga bati umwami uremera ko hajyaho ubwami mu bundi buryo ubwami bugendera ku itegeko nshinga nicyo bashakaga bari propoje sayo mashyaka yose byapropojwe n'ishyaka rimwe yitwa Raderi no barayiganza kwa mashyaka yari 5 barayiganza bati no byahindutse turumva hajyaho repubulika biremezwa kigira ko urumva n'ibintu bari bateguye ko bazanye n'idarapo bati dore idarapo rya repubulika ry'amabara 3 dushyizeho repubulika Raderi irabyanze ariko dushyizeho repubulika bigira kwa bareza ko bashyizeho repubulika bigira muri Loni ko bashyizeho repubulika umwami ajya muri Loni avuga ati repubulika isinyeme abari bati yashyizweho ikizaba urubanza abazaruca ni rubanda ati umureke bazakorera referendum abantu bagiye ku misozi batore barebe niba bashaka repubulika niba bashaka n'umwami umwami ati ntabwo ushaka ko abanyarwanda babaga bari bazatora bonyine bazashirimo n'abagore kuko mu kinyarwanda abagore nabo umwami noneho itariki ntabwo rero yemewe na Loni iyo mpinduka ntiyemewe na Loni cy'abantu bakunze kukibagirwa nibwo babwiye bati Loni ubwayo niyo yemeje ko hajyaho referendum sinye numva ukuntu bakagame bo baza bakavuga ko ngo byahindutse iyo resolution yafashwe na Loni ko hajyaho referendum hakajya hindi resolution iyemeza ko abanyarwanda bahisemo ko repubulika ivaho ko n'umwami kigiye batamushaka kuko pa repubulika kwivaho ko ubwami buvaho hakajyaho repubulika ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane byemejwe na Loni ariko ngabari hari abantu twayaga tuganira bari mwabo ngabo barutashye ngo ariko se ngo noneho Loni yindi zavahe urumva ibyo ari byose iyo Loni rero yashyizeho ko abaturage rero bahitamo kuzana repubulika no kwanga ubwami ku itariki ya 25 z'ukwa 9 muri 61 urumva kuri iyo tariki rero ni itariki mu by'ukuri wakomeza ko tariki yarangije bya revolution abantu benshi bakunda kuvuga ngo revolution 59 revolution 59 habayeho le début umuntu yakwita revolte ariko revolution iba ari uko institution zihindutse urabyumva iyo zahinduka ni processus ya revolution urumva donc revolution yabayeho mu by'ukuri kuva muri 59 abantu baresista ku bantu bashaka kubica ngo kugira ngo babigumire ku butegetsi birakomeza inyenzi ziragerageza ntizabishobora biza gushoborwa n'imbaraga za rubanda zibifashijwemo na Loni cyo nuko gukoreza n'umuntu hanyuma nyine kamara mpaka ariko bamwe bayitiye mpindura amatwara biza kwemezwa nyine ni referendum iza kwemezwa na Loni nyuma y'amatora abanyarwanda bakoze ubwo nyine ugize neza kubisobanura neza kuko biratuganisha kuri cya kibazo cyo kumenya noneho ngo u Rwanda rumaze kwinjira muri repubulika kuki kugeza na n'uyu munsi iyo repubulika itahaye abanyarwanda kubana buri wese agira uburenganzira bwe yubahiriza n'ubwa mugenzi repubulika mu by'ukuri yarapfuye nako repubulika na revolution byarapfuye
kandi ntabwo byafurujwe n'abatutsi cyangwa bipfurwe n'abazungu, byafurujwe n'abo banyarwanda ubwabo abenshi biganje mwabo ngabo bavuga ko ari abahutu. Aho kugira ngo bubake revolution batangiye kurwanira imyanya. Ikindi giteye agahinda nuko bayirwaniraga ari abari bayifite. Kuva 1968 icyo nzi cyo nuko hatangiye guhihwiswa ibintu byo kuvanaho Perezida Kayibanda, ariko biturutse nanone ku kibazo cy'ubukoloni. Kubera umuzungu witwa Shikaramu wafatanije n'uwitwa Bob Donald bajya gufasha mu Butu. Bob Donald arahembwa, Shikaramu ntiyahembwa, urumva bukiye Shikaramu ati gihe niba ndahembwe ndashyiraho repubulika, ariko numva gasuzuma umuntu wahoze ahinga ikinini niba atari ikawa iri hafi ya za muri province orientale niko bahita za Gisangani, ayihindura umusirikare ako kanya ajibuka ati ngiye kizeho repubulika. Azi ko kapitale mu Butu akiriho ati nsizeho repubulika. Ibintu byarakomeje twaraho turi umuzungu aratigitse abaye president nuko ibintu biramaradi yaravuga ba journaliste baruzura Kigali najya mbabona bahita ngo bajya kureba ibyukavu n'ibindi nk'ibyo. Hanyuma Shikaramu yari yarahageze mu kwezi kwa 8 ngira ngo 67 ariko mu kwa mbere kwa kabiri kwa 68 byararangiye bakora pression arahava, bemeza ko anyura mu Rwanda bamucumbikira ahantu bita Shagasha. Mu Butu atuma kuri Kayibanda ko mumuhereza, abwira ko Perezida Kayibanda ati urabona uwo muntu ntabwo ashobora kuba yarigize Perezida wa Kongo ngo umuhe inzira anyuramo, ari kubera za pression. Nuko iki kibazo bari baje kugishyira muri Loni nako muri Oiwa, bavuga ko ibyiza ari uko bamureka akajya mu Bubiligi. Icyo kintu rero mu Butu yarakirwaye ku buryo yavuze ko ibyo nibyo ndakubwira ko ari ibintu byavuzwe n'abanyekongo ubwabo barimo ambasaderi wari i Kigali. Mu Butu yabwiye Habyarimana ko akora kudeta, Habyarimana amakarira ati umuntu aracyakunzwe wagomba gukora ku buryo atazaba agikunzwe mu minsi izaza, akunzwe na rubanda kandi afite ishyaka rikomeye. Biragenda byiza muri 1990 bimwe bateguye ngo bya amatora yarabaye, noneho biza kugeza muri 1972 haba biriya by'Uburundi. Habyarimana yumva ko ari ikibazo cy'Uburundi. Icyo tuzi nuko Kayibanda mu gatise ko mu Butu yagiye gutabara Micombero agira ngo bamara abantu twege ku kitu tutabara bari abanyarwanda bari abahutu b'Uburundi. Bavuga ko Habyarimana yabwiye Kayibanda ati wenda wewe wabishobora ariko atigiye numva n'ingabo zanyu ntabyo twakora. Ariko ikibazo ni ikihe nuko mu Butu yaramubwiye ati wowe umenye ko Amini yafashe ubutegetsi, nakubwiye kuva mu 1968 ugomba kuzafata ubutegetsi mu Rwanda. Arabyihorera. Ikindi kibyerekana nuko abantu bamaze kwicwa, Habyarimana bamaze gukora kudeta yiye gukora iminsi mikuru i Burundi, nubwo hambere yagiye. Ega rumubwira mpora mvuga ko iriya kudeta yo muri 1973 itari ngombwa. Yari ngombwa kuki nuko iyo revolution bakora bavuga bazanye bari batarayubakira fondation ikomeye. Abaturage bari bakigishwa ubutegetsi cyari cyo, ntabwo nyuma y'imyaka 10 ari bagombaga kumenya repubulika cyari cyo, wamenye demokrasi cyari cyo, byagombaga kugenda bikura kandi bakigisha n'uburyo bagomba kubana muri iki gihugu. Kuko nubwo mu 1963 nzi ko habayeho cyo bita leta presidentielle yahamagaraga impunzi zose ngo zigaruke, aho kugira ngo zigaruka zirwana muri 1963 nakubwiye ko inyizi zaje zishaka gufata Kigali. Urumva impamvu rero ngira musubize ikibazo cyawe ngo impamvu ni zihe? Impamvu zatewe nuko nta gusagasira revolution yari yarakozwe, nta bwumvikane bwabayeho mu bari mu butegetsi, kubera ko abantu bamwe bageze aho ngaho ubutegetsi bugira ubuturere ngo abanyagitarama ngo nibo bari ku butegetsi, ariko abanyagitarama yego bafatanije n'abandi bo mu prefecture, cyane cyane tuvuga ngo prefecture ya Ruhengeri, ariko so kuvuga ko za prefecture zose zagombaga gutekereza ngo abanyagitarama bafite avantage ko baramenye baturanye n'abantu b'Inyanza bazo ubwami cyari cyo, umuntu umvaga n'ibyo ari byo, bari baturanye nari aho Mugabekazi yaratuye ni hehe bahita Ishogwe, yego
abantu bajyaga ikabwayi mu misa bagasanga umwami yaje muri iyo misa cyangwa se bajya i Nyanza bagasanga bakamenya icyo ari cyo umuntu ugomba kugira na image kandi baravuga bati aba bantu turabona abantu nkatwe tuzabarwanya barabarwanisha ariko haza kuza inkongobotsi z'abasirikare bumva ko ubutegetsi ari ikintu bagomba kujya barasa n'imbunda bakagihirika bakongera bakayora nabo bakigihira Habyarimana nubwo yemeye ibyo Habyarimana yemera ibyo Mobutu yamubwiraga 72 batangira bateza imvururu wajya kumva kuva mu byatsi 72 bateza imvururu mu mashuri ariko no nshaka gusobanurira nuko abantu bagira batya cyane ari nabandi kandi n'abazungu Kayibanda ngo yateje imvururu mu mashuri Kayibanda ntabwo ari guteza imvururu mu mashuri ngo atume Babizimungu atume Banzirorera atume Ndahimana Mwatiga Orenforce ndetse n'abandi ibintu nk'ibyo abantu bakwiza abantu kujya kwica abana mu mashuri barimo abo ngabo bagiye gukurura izuru rya mushiki wa Kagame barimo abo ngabo bagiye gukurura izuru ry'umwana wa mukuru wanjye nanjye barari kubirega ejo bundi bamwicira hariya ku Kicukiro nje gituma nkubwira ko amateka yo mu Rwanda bagomba kuvana mu ibibazo by'amoko abantu barababaye twese twarababaye bakora kudeta ngo akarere turimo ngo harimo ngo Bicombero ngo harimo mu Butu ngo harimo na Mini ngo hasigaye Habyarimana gusa ngo kandi ngo mu perezida Kayibanda ngo hasigaye abana n'umuntu umeze nk'umukomuniste wo muri Tanganyika cyangwa se Tanzania kudeta ikurwa icyo basaba uruhusa witwa Fokari bigumugisha bati ibyo mu Rwanda ntabwo bitureba mukore ibyo mushoboye ubundi se iyo abari imbere mu gihugu nyuma yaho hagireho repubulika iyo baza gukomeza gutegekana bakabana nta bintu bya kudeta uri kugaya bibayeho utekereza ko hari no kuzavamo igisubizo cy'ikibazo cy'abari barahunze cyagombaga kuvamo kuko nyuma y'imyaka 10 abo bantu bahunze bari ku butegetsi bavuga ko bamaze imyaka 400 banduronu nako twibuko tubibona wumva ibyo bintu mu mutwe byaragiyemo abantu bahunze bagiye babwira abana babo ko bahutu ntacyo bari bamaze batari bashobora no gutegeka ujye ureba uko Kagame yitwara uvuga ngo igihugu cyari kimeze neza mbere nta na president ntasobanura neza ngo ariko cyongeye gusubira mu buryo dufasha ubutegetsi 1994 bishaka kuvuga iki yabimenya ate ibyo abo bantu bahunze abo baba conservateur baba extremiste baba batutsi bigije abana babo ko bahutu nta valeur bafite yo kuyobora igihugu n'ubu nibyo barimo ntabwo subibona ko abahutu barwaye ipfunwe bagomba kuryivura nta kundi baryivura batemeye ko batutsi bari ariko cyo ndagira ngo gisobanure neza bwana Faustin Twagiramungu niba nawe umaze kutwereka yuko hagati ya za 59 kugeza 94 harabayemo nyine ibyo bintu byo kudasigasira ya repubulika yashoboraga gutuma abanyarwanda babana neza ibyo byo nyine ntibimuha icyuho cyo kugira ngo nyine avuga ati hagati aho ngaho u Rwanda rwari rwarangiritse ari nayo mpamvu nyine akoresha n'ijambo rikomeye akavuga ngo ntirwari ruriho ariko nta kantu kajya kuba kuri karimo uretse ko wenda ashobora kuba bikabiriza karimo kubera ko ikintu cyo kugira ngo abantu bumve ko nabo ari associé bafatanya kubyerekanye n'ubutegetsi bwa repubulika barakubwira ko bati basekiriri bagiye mu nkiko nako gutegeka mu nkiko cyangwa se kuri supreme abo bari abantu batutsi bemewe bakubwira bati murakaza kubwira ati Katabarwa yarakoraga bakubwira ati kaje guhakwa yari umuntu ukiza aho ngaho kari kuko abenshi bari barakize no ku gihe cya Habyarimana yabahaye uruhusa rwo gushyiraho n'amashuri yabo urumva ariko ngira ngo ikintu cyabuze hari ikintu cy'inkovu idasobanutse yewe kudeta yabaye muri 1973 ntabwo yari ngombwa icyari ngombwa ko ari gushaka ubwiyunge bw'abanyarwanda bigakomeza nibura bikagira mu 2025 ibyo rero ntabwo byabayeho umuntu yanyuraga hano turiya n'umushyondori uriya niki abatutsi kameme basigaye mu Rwanda bari bafite ibibazo twese turabizi no kunyura ngaho umuntu akubwira kuri agashyondiri ko ntaga mbese ukumva usuzugurutse mu gihugu cyawe kimwe nuko bimeze ubu umuntu arahita ngo gorgiwe ngo kiki gitera hamwe ntabwo bari babona ibyo bintu se
ngo wakigorgiwe kigitera hamwe. Hari video yanyuzeho n'abandi nabo niko bavuga bati wagatutsi wikiki. Hari video yanyuzeho koko gutyo hari ariko ibyo nabyo mu Rwanda byabagaho ngo ndero wakandwa kwa kashunduriwe. Urumva se ntabwo ushaka kuvuga amagambo menshi n'abandi hari umwe muri abo ngo babategetse wabimbwiye ati nagiye kuri university bari bahansinze yo mu Rwanda ati barandeje barabona ko ntari umuntu nkabo. Icyo kintu rero cyarabuze ari Repubulika ya mbere yo uko mbyumva kumvikanisha abanyarwanda yabigize umugambi ariko nanizwa n'inyenzi. Icyo bivugira nuko muri 1963 iyo twarabyize barabitwigishije ko habayeho itegeko rya president rivuga ko impunzi zose zigomba kugaruka. Ntushibye muri December inyenzi maze gutera mbere yuko zitera baranzi bategura icyo gitero cyo muri mu kwezi kwa 12 1953 baranze ariko hariga ntabwo bari kwanga utavuze ati muzaze mbasubize bwa butigisi twatwaye byari gushoboka. Ariko iyo ntambara niyo yakomeje kugeza ejo bundi riga nose nabwo ko iyo bagifashe ngise numva ukuntu abantu bagomba kubeshyana ngo byari byarahagaze ubwami bwasubiyeho bagamabara nabyivugira. Reka rero no kurondogora wenda mbagararire kuri iki kibazo wambajije ko hakomeje kubaho ibintu bituma abantu batumvikana. Ibyatumye batumvikana nuko revolution yabaye ntiyashoboye kwempoza ntiyashoboye gushyiraho ideology yo kumvikanisha abanyarwanda bose ari abahunze ari abari mu gihugu ngo bumve ko igihugu bose bagisangiye. Ibyo ntibyabayeho. Igihe byagombaga kuba abantu batangiye kurwanira ubutegetsi ababurwaniye cyane n'abasirikare baburwanira kandi nta mpamvu kuko kuva muri 1965 Habyarimana nta handi byigeze biba yabaye ministre w'ingabo aba na chef d'état major w'ingabo nta handi biba. Muri 1972 bashyizeho police nationale ariyo bise gendarmerie nabyo arabirwanira avuga ko agomba kuba chef d'état major wa police nationale nabyo arabiba. Urabyumva nta zabyo bitari ministère régalien nta handi zabaga uretse mu karere Habyarimana ngo avuka no kuvuga ministère ya intérieur ministère ya justice na ministère ya affaires étrangères. Ibyo bintu byakomeje kuba mu karere Habyarimana avuka mu karere k'amajyaruguru. Ikintu abo bantu barwaniraga niki barwanyaga se revolution bavuga ko noneho idashoboye kubanisha abanyarwanda. None se Habyarimana bamuvanishijeho bari baje kumutera bakanamwica we yagerageje kubabanisha hariya. Reka twemere ko yemeye kubarwanisha kubabanisha barabyemeye se ikibazo cyawe ngira ngo nawo ngaho kiri kandi kiracyari cyose. Ahubwo nyine dukomeze duhite tugera mu myaka ya za 90 amashyaka nyine yari hariho ishyaka rimwe rukumbi rya MRND. Ahubwo uvuga ko igihe nakwazaga tugitangira rwose ntiwatangiye politike ryari nari naketse ko uri bunganishirize kuri uwo mwaka wa za 90. Niho ngiye kukubaza nti mu by'ukuri Habyarimana yaje kwemera ko amashyaka yakongera gukora ari menshi kubera ko yabitegetswe mu nama yabereye irabore mu Faransa cyangwa kubera ko abanyarwanda bari bamaze guhaguruka bumva yuko bigomba gutangira cyangwa se na nyuma yaho kubera yuko FPR yari imaze gutera umuntu yavuga ko ari iki cyatumye amashyaka yongera kongera gutangira? Ngo umuntu yavuga ko ari iki cyatumye amashyaka yongera gutangira nkuko yatangiye muri za 60 bashaka kwemerwa. Ikintu ngira umubwire personality ya Habyarimana kuyumva ni ibintu bikomeye. Yagize ubutegetsi budasanzwe kuri ubutegetsi bwe bwagezaho bwa president Kayibanda. Nta muntu wakontorora ingabo wakontorore biriya byaransenye basize ko babyita mu Kinyarwanda ubutasi agira inshuti ye yitwa Sebatwara akontorore ministère ya intérieur na ministère ya justice agire ukora kontorora police nationale. Umuperezida ari mu biro uvuye mu perezida cyafite ubutegetsi yarabuhaye umuntu yizeye bwacya ahubwo akamuteza Rwanda ajya kwirukana abantu. Ndavuga Habyarimana muteza Rwanda kwirukana abana mu mashuri ngo abone uko akora kudeta ibintu n'amahano ahubwo bakomeza kuvuga ngo nta cyaha bakoze icyaha gikomeye kubera ko basenye Repubulika basenye na revolution rwose intandaro yabo nahiri. None rero ku kibazo cyawe
sinzi niba bongera kugisubiramo kugira ngo mbone aho ntangirira. Ntabwo ibintu byatangiye muri 90 gusa, ibintu byatangiye abasirikare bafata ubutegetsi, aho kugira ngo biyunge nabo ngabo bavanyeho barabishe. Fata umuntu w'umuperezida uvuga ko yatangiye revolution, ukamujyana mu rukiko ngo niyitabe ngo Karame ngo ntakitabe ngo president ngo arasuzugura, ubanje kumufungira ngo mu misozi miremire yitwa ngo za Rwerere ngo aho ngo yumva kabeho, ukamufungana n'uwo bashakanye. Ariko ngiye arubwo ugeraho wajya mu bwonko bw'abantu ugasanga nta kintu cyo kubahana kibaho, ntacyo. Bwati umuntu president Kayibanda ngo nacirwa urubanza rwo gupfa, n'abandi bari kumwe nabo bategekanye n'uwo mu president wakoze kudeta, barimo n'amacuti bari hamwe baharera Imana n'abandi barishwe kubica. Ubone yaza ko barasa hakiri kare, konza ko bicurwa gashinyaguru bakajyamo abantu bakicwa n'inzara, mwarangiza bakajya byanditse mu kinyamateka ngo bagiraga bakajya kurya umwanda wabo. Bya n'amahano, mwarasangiye ku meza amwe, mwarasangiye n'amagambo, mugasangira n'amabanga yiwe, abantu barabica. Bishobora abantu b'abasore bari mu musirikare yagiye kureba ibintu bigeze gutanga mu misa yabaye muri mwaka w'igihumbi kimwe ejo ubona ko muri 2016 umwana w'umusirikare w'imyaka 24 utaragira. Abantu ntabwo byumvikana, ariko bagakomeza kugenda ngo dukomeze ngo twoge mu bintu ngo by'abahutu ngo bagomba gushyira hamwe. Bashyira hamwe iki? Ikintu bashyira hamwe kiruta gushyira hamwe nk'abanyarwanda niki? Abo ngabo ntabari babaza ibyabo. Iteka mu Rwanda y'abantu bicanye no babaza undi ibintu. Abatutsi baraza bakakubeshya ngo muri 59 ngo bari 250 ngo abahutu barabica. Bishe bane abantu 250 by'abatutsi nabo byari biriho. Ni nk'ubu ngubu yo baza bakegura ngo miliyoni umubare umwe rimwe n'amazero 6 ugashyiraho ugakorotira ukavuga ko abatutsi bapfuye bishwe n'abahutu gutyo. Imibare yerekana ko muri 92 mwaka w'igihumbi kimwe 1992 hari abatutsi 672. Ukuntu baje ku ariko mujye mureka iyi politiki dukora ntabwo ari politiki y'amashengu, kugira ngo habe bibe mbisimamo ko Perezida Habyarimana ngo ashyize ikintu bita ngo aggiornamento, ngo bazasubiremo constitution, ngo barebe uburyo amashyaka yajyaho. Ntabwo ari ibye. Ibyo bintu yabibwirijwe na Mitera ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu muri 90. Bavuga ko mu nama yabanje hari no kubipinga, ariko ageze aho ngaho bari bubyemera mu ba mbere. Araza ku itariki ya 5 z'ukwa karindwi mu byibuka, niwe yasomye iyo discours yo kuvuga ko hazabaho amashyaka, ashyiraho komisiyo, barabyiga koko birangiye bati buri abanyamashyaka mu gihe ariko tusanga ari ibintu bisa naho bidafashe, kubera ko ibyo yavugiye Nyamirambo ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa karindwi, twagize mu kwezi kwa 9 twebwe dusa n'ababihinyuza. Ubwo mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990. Yego jinyibutsa rwose. Mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 dusa n'ababihinyuza, kugira ngo turebe ejo batazavuga bati twavuze ko hazabaho amashyaka ariko nta mashyaka yagiyeho. Twandikiye Perezida Habyarimana. Ngewe ibyo ni ibintu nibuka kuko ibaruwa twayikomporeje mu biro byanjye. Hari umugabo Sendashonga, hari umugabo Emmanuel Gapyisi, nanjye hari undi twasosiye n'umuntu mu kinyamateka. Sendashonga yari atarasohoka mu Rwanda? No, yakoraga i Nairobi, yakoraga muri Habitat. Sendashonga yakoraga muri Habitat, yari aho kuvuga ko yari ataraje mu Nkotanyi. Ubwo mwabikoreye hehe? Babikoreye mu biro byanjye, nari mfite ibiro munsi ya Banque de Kigali. Ubwo nukuvuga ko na Sendashonga yari yaje mu Rwanda? Yaraje, ariwe wabunganaga bya Stensile tujya guturuna. Yaraje tubyemeranyaho. Karemera uyu wari mu kinyamateka cyitwa Imbaga niwe wadufashije kubishyira mu Kinyarwanda, nawe il était associé en quelque sorte, ariko iyo nama twayikuze uko namaze kukubwira. Tubyemeranyaho objectif yacu kwari kugira ngo turebe abanyarwanda babisigira ko babyemeye. Jewe nari nshinzwe akarere cyane ka Butare, hari singiye kuvuga amazina y'abantu nagiye kundakta.
ariko twashaka abantu nibura nk'ibihumbi 3-4 abantu twabonye 33 kubera ubwoba turemera bari batuhereza Habyarimana tumubwira ko mu by'ukuri ibyo yavuze tubimushimira ariko twebwe kuba ibintu bigomba kuba concretize kugira ngo turebe niba demokrasi yashyirwa mu cyicaro cyayo ikwiye régime n'uko nguko ibintu byagendaga noneho rero ndyabwe badushubije nta gisubizo twabonye kuri iyo baruwa ariko byabaye ngombwa ko haba ibintu byo kwiga uburyo itegeko ryahinduka kandi ko byarahindutse babishyizemo Ministre Karemera ariwe bitaga rukusanya iyo komisiyo ikora neza bavuga ko amashyaka yemewe amashyaka rero aho mariye kwemererwa twashatse uburyo tuyashyiraho ntabwo ibintu byo gusobanurira iby'amashyaka ni ibintu bikomeye cyane kuko ngira ngo abafashe ya mbere ni groupe narindimo na Manuel Gapyisi nawe yari arimo ariko biza kuba ngombwa ko ajya gushaka akazi muri Guinée ntabwo yabikurikiye byose Sendashonga ntabwo we yaje no mu byo twakoraga duheruka dusinyana nawe izo mpapuro abandi basigaye n'abantu twagiye dushaka nk'abagatabazi banza murambaho n'abantu ngewe na ngango abandi bo muri PR bo bagizeho baribwiriza bakora ibyabo burya ibintu biryo bisubiwemo burya umuntu initiateur ari yashaka n'umuntu witwa Sisi Evariste niwe niko yitwaga uyu wari umucuruzi burya niwe wakoze initiative ariko aza kubyumvikanaho na mugenzi kubera ko bombi bari abacuruzi bavuga ngo barashaka parti libérale mbese kimwe n'izina hangaha zijya mu bintu bya capitalisme n'ibindi nk'ibyo nuko byatangiye bon abantu rero baratinye ariko tugira ka groupe karimo umuntu wakoraga muri Joke niwe yuko yitwa Musabyimana bakajya badutiza ahantu dukorera bukeye bon nari mfite n'umugabo twari twarafatanije dukora manifeste y'ishyaka rya MDR initialement ntabwo byari mouvement démocratique républicain igihe manifeste nari nakoze nzikora n'umuntu witwa Gashonga voilà niko yitwaga umugabo ujijutse yari seminari yabaye na ministre muri presidence niyo twakorana na document A2 nari naramwinyize ko azafasha mu by'ukuri mouvement démocratique rwandais niko yitwaga turukeye n'umuhamagaye abantu banyemeza ko igomba kuba républicain turabyemera ari nabwo bagatabazi bavuze bati ntabwo twaba tukibishoboye kubera iki Gatabazi ni umuntu watekerezaga kurera avuze ati niba républicain uzahura n'abantu bavuga ko bafatiye ishyaka kandi niko byagenze bamaze kuba républicain abantu barazanye ngo nongo tujye tuvuga ko ari parlement niba révolué bari enfin ibyo ni n'amateka maremare icyo nshaka kukubwira nuko habayeho amashyaka habaho ishyaka MDR habaho ishyaka PL habaho ishyaka PSD yashyizweho na Gatabazi na Nzamurambaho twari kumwe muri iyo groupe ariko bonyine ils ont préféré ko dusepara kandi byagenze neza ko byatumye nza kugira ikindi gitekerezo cyo gushyiraho impuza amashyaka urumva icyo gitwa yitaga FDC Front Commun pour le Changement ndabyumva reka noneho twihute mu by'ukuri kugira ngo MDR na PL bicikemo kabiri mu by'ukuri impamvu ni iyihe muri iriya myaka ya za 1992-93 impamvu no kugaruka kuri kiriya impamvu harimo uburyo gushaka gukirira mu bintu bya politike no kuba abantu barabaswa mu bya politike en fait ko politike ngira ngo bamwe bayijyamo ari nk'ibikino cyangwa se bakumva ko ari nk'igiti kigiye kwera imbuto bagomba kujya basoroma nta wundi bakirwaniraho nuko bacyumva ariko politike ni ikintu gikomeye politike ugomba kwinjira mu mimerere n'imitekerereze ya rubanda kugira ngo wumve ibyo uzabakorera niba byo koko bibashimisha ariko twebwe tubikora nk'aho ari twe twikorera kugira ngo tubone indonke dutewe nuko turi abanyapolitike icyo ni cyane icya kabiri ni ikintu externe nibwira ko iriya ntambara itaza kuba ya FPR yaje itanguranwa n'amashyaka
amashyaka yatangiye kubaho aho dutangiriye kwandikira Habyarimana ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 muri 1990. Inkotanyi zateye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10. Aho duhere uruhusa rwo kujya tujya kwamamaza muri 1991 twamamaje tuvuga ko iyo ntambara tutayemera, ko icyo dushaka uko twashaka inama rukokoma n'abo bantu bakaza tukabikorera hamwe tukareba ukuntu twayobora igihugu cyacu. Abibwira yuko gucikamo ibice kwa MDR na PL byaba byaraturutse ko ngo hari ababa baraketse ko mushobora kuba muri kugwa mu mutego baribeshya. Baribeshya cyane, baribeshya ahubwo bo nibo baguye mu mutego w'umwanzi, kuko uburyo bwiza bwo kurwanya FPR kwari bwo gushyira hamwe tukavuga ko baza bakaba integire mu gihugu kandi tukayoborera igihugu hamwe. Siko rero siko byagenze. Ikindi nyine nibyerekeranye n'amasezerano ya Arusha. Amasezerano ya Arusha ayo mashyaka wita PL, MDR, PSD twebwe twarabyemeye, twizeye ko abantu bazaza tukakora transition hanyuma hakabaho les élections, hakabaho amatora. Ikindi nuko habayeho za manipulation, abo bantu muri FPR bagaya babeshya ko bemeye amasezerano ya Arusha kandi mu by'ukuri batayemeye, ahubwo no kugira ngo bategure intambara baracengejemo abantu ko bazaza tukabana mu gihugu. Ibyo bintu rero byatumye bamwe nk'abasederi bavuga ko twebwe ibyo dushaka by'amasezerano atari byo, ko umwanzi afite animatwara. Cyaragaragaye ko ibyo sederi yavugaga yo byari byo, ntabwo Inkotanyi zabihakana, uzirahakana ko zitabeshye. Noneho rero ibyo nta ngendo byakurura ibintu byinshi, ariko ubivuze gutyo hari abavuga bati yirengagije ko sinzi niba ubitiri tubwiraho ko sederi nayo iri mu bagize uruhare rwo gutuma ibintu by'inzangano mu Banyarwanda cyane cyane hagati y'Abahutu n'Abatutsi ikibazo gikara kurushaho. Kigakara kurushaho, c'est-à-dire quoi? No kuvuga iki? Ibintu by'inzangano, kuko burya inzangano ni bimeze bitese ibintu. No kuvuga ngo genocide buriya bwicanyi karundura bwo muri 1994 bwaje ahanini hariho ikintu cy'inzangano zidasanzwe mu Banyarwanda, ari nayo mpamvu inzangano mu Banyarwanda bahise n'Abahutu n'Abatutsi. Hari Abahutu n'Abatutsi, ariko noneho hari n'igice cy'abibwiraga ko bari ku butegetsi cyangwa babushyigikiye n'abandi bumvaga bifuza ko bwavaho. Icyo nacyo cyari gihari. N'abandi bifuza ko bwavaho nk'abandi se nk'ayahe mashyaka nk'amashyaka yanyu mwifuzaga yuko haba impinduka hakajyaho ubundi butegetsi. Byumvikana, ibyo bintu byumvikana. None se amasezerano ya Arusha yaramaze iki? Amasezerano ya Arusha twavuze ko ubutegetsi bwa transition, no kuvuga transition bavuga babwita mu cyajya mu Kinyarwanda inzibacyuho. Mu gihe cy'inzibacyuho tugomba gusangira ubutegetsi. Ibyo twabiyemeje ko turanabisinya. Uzi kibabaje nuko buriya twasanze tutarasinye na FPR. Twasanze Habyarimana yarasinye n'umusirikare bakoranye kudeta muri 1973. Inkotanyi zibifata nkaho ari Abahutu babiri basinye ku bindi batabyitayeho. No kuvuga nde? Kanyarengwe niwe wasinye na Habyarimana. Abantu rero buriya bafite imitego batega, abantu ntibabimenye. Ntabwo amezi 22 tumaze gusinya Inkotanyi zayemeye ku mugaragaro, ariko zihakana ku mutima. None ku bijyanye nuko byatewe n'iki kugira ngo atajya mu bikorwa, cyane cyane ko twabonye mu kwezi kwa mbere muri 1994 Habyarimana yaragiye kurahira, hanyuma abandi kuba batararahiye kandi byari bimaze gusa nkaho rwose ari cyo kibura. Niki cyatumye ibintu bidashoboka? Ibyo kugira ngo cyatumye bidashoboka ni FPR, nta bindi, kuko we bavuga ngo ni Habyarimana yararahiye. Ariko Madame Agathe Uwiringiyimana iyo bajyaga hariya mu nteko ishinga amategeko bategereje ko abaza kurahira bo muri guverinoma n'abadepite, iyo byasibaga abanyamakuru bakamubaza bati bigenze bite n'iki kiri kubyica, yabatugiraga agatoki uba ari umukuru w'igihugu. Byari byo ukuri kwarukuye? Oya, harimo ibyo tugomba gukosora. Ntabwo Habyarimana yabujije abantu kurahira ngo kubera ko amazina atatanzwe. Abantu babyanze ni FPR. Twebwe ntabwo twashobora kujya kurahira. FPR ariyo twagiranye amasezerano itaje. None FPR yari muri sare igihe Habyarimana arahira.
ko mva ngo yabujije andi mashyaka na FPR yarayibujije. FPR sayigeze ivuga ko itaje kubera ko andi mashyaka ataje. Kuki yoko twebwe ntabwo twari leta, kuko FPR yagiranye amasezerano na leta y'u Rwanda, yagombaga kuza aho ngaho yo ikerekana ko yaje kwa mashyaka yandida ataje. Ikindi bakunze kwisitezaho ngo bari bavuze ngo na CDR ngo nayo ngo uzajemo, ariko ibya CDR bari bashyizeho addendum ko ayo mashyaka nayo atarashoboye kuza gusinya Arusha nayo ashobora gusinya, ariko CDR kuko mu by'ukuri ntabwo yari yujuje ibyo byangombwa kugira ngo usinya. Aho ngaho hari ikibazo, ariko ntabwo cyo cyari gutuma abantu bavuga ngo turabyanze bitubyemeye birarangiye. Habyarimana we yaje kubimenya ko FPR itabyemeye, ku buryo najyanye na Habyarimana intervene harimo muri delegation kugira ngo abaze neza icyo kibazo niba kuko ashobora no kubonana na Kagame bakakigaho. Kagame yanze kumbonana nawe kandi yaje. Reka no hari ibibazo bikomeye cyane aho ngaho n'ifundo rikomeye. Reka dusimbuke noneho tugende kugira ngo turebe ko twasoza ikiganiro kubera ko ufite n'indi gahunda yihutirwa. Mwebwe bakuru ku munsi wa none, kuko hari abigisha amateka uko bishakiye, hari abasobanura ibintu babigoreka, birakwiye ko abantu bashyira mu kuri bakabwira abakiri bato kugira ngo uwo murage uzaba ari umurage mwiza uri mu kuri. Responsibility ni ukuvuga abantu mu by'ukuri batahagaze ku maguru yabo ngo barinde u Rwanda kugurirwa n'akaga ka buriya bwicanyi budasanzwe bwitwa jenoside. Umuntu yavuga ko ari bande mu by'ukuri ko abanyarwanda ababifitemo responsibility, abatumye kiriya gihugu kigwirwa nari amarorerwa, umuntu yavuga ko ari bande ko usanga abanyarwanda buri wese bitana ba mwana? Ntabwo bagomba kwitana ba mwana, bajya bitana baburengera ngo ni cyo cyiza. Kwitana ba mwana bishatse kuki abantu niba dushyize mu gaciro kandi tukumira ko turi abanyarwanda kandi ko dushaka kubana muri kiriya gihugu, tugomba kuvugisha ukuri. Yewe ntabwo nk'uko bavuga ngo yagiye muri politiki igihe iki, politiki ni kimwe na ya ndirimbo ngo hari umwana nakunze ntaramubona. Nanjye iyo politiki nayikunze ntarayumva, urumva, ariko nageze aho numva ko mu gihugu cyanjye koko tugomba gukora ibintu bya politiki, kandi ntabwo numva ngomba kwicuza ibyambayeho. Politiki nayigiyemo ngira ngo turebe ukuntu abanyarwanda babana, ngiye cyo cyanjyanyemo, ariko ntibyashobotse kandi yantwaye benshi ku buryo natanze ibitambo ndashobora kubara, urumva. Ariko bibaza ngo icyo kintu twatanye aho nabereye ntangira haraza gusubiza iki kibazo bajije. Reka rero mbivuge neruye kandi mbivuge ndeba muri kamera. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda bahunze muri za 59 bagahunga no muri 60 cyane cyane abahungiye Uganda. Abo bantu bataye agaciro ko kuba abanyarwanda nyabo rwose, babaye abanyamahanga bamera nk'abagande, ngira ngo nta rukundo bigeze bagirira igihugu cyabo. Kuko baza kugirira urukundo igihugu cyabo baba baremeye ari amasezerano ya Arusha yashyizweho umukono n'uwo bitaga chairman wabo ni perezida wabo, bagashyirwaho umukono na perezida Habyarimana. Wenda bakazabyanga turi muri ya guverinoma y'inzibacyuho. Icyo tutemeye se niki? Baza ngo bashyire batayo hariya CND yariri, naho ari umutego badutezeho kugira ngo bazabone uko barimbura igihugu bateza jenoside. Icya kabiri, ninde wari uzi ko Kagame ashobora gucura umugambi uvugwa nabo yakoranye nabo ko ari we yishuye perezida Habyarimana akicara perezida w'u Burundi n'abari babahejeje? Ahubwo mwabaza igituma Kagame ubu ngubu adafatwa akaba ari we wicaye ku ntebe yo kuyobora igihugu, yarisha abaperezida babiri. Koko abantu bakaba baraho baribira ahubwo mukomera mu mashyi, bamwe barwaye ipfunwe bagenda bavuga amabanga ya banyina, nuko ibintu bakumva ko bizakomeza birya. Ngo uwakuriye ngo imvururu ngo ninde? Uwakuriye imvururu n'uwashatse ubutegetsi avanye mu maraso, ngabangira ngo mvuge ko atari Habyarimana ari uri ku butegetsi. Niba ari umugabo azaze tubivugane nawe, azahano dukore demo bimwereke icyo kwabikoze. Nigize twakoze twebwira ngo tubarene abanyarwanda niki.
ya 1994 nyine hagiyeho ubutegetsi FPR irabufashe, hanyuma hinjiyemo amashyaka nka MDR, PSD, PR n'ayandi. Nyuma y'umwaka umwe waje kuvuga uti ntabwo ngewe natekerezaga ko, ukunze kubisobanura uti sinatekerezaga yuko ubutegetsi ari uku nguku, abantu babwumvikanyeho, uregura ushinga irindi shyaka RDI, Rwanda Rwiza. Kuki abantu bibaza bati kuki batakomeje ngo ishyaka ryabo bari bafite rya MDR rikomeze ribe MDR? Oya, ntabwo byari gushoboka ibyo ngibyo. Kuki se ishyaka ryakurwaho mu gihugu ukavuga ko ngo ryakomerera hanze? Jewe ntabwo ndwanya iby'amashyaka, abumva ko ryakomeza niba bariho bazarishyireho. Twebwe twashyizeho ishyaka rifite ibitekerezo byo kugendera ku kuri, ku mateka y'Abanyarwanda, ukuri ku mateka y'Abanyarwanda, twafatanyizamwe amatwara ya demokarasi no kugira ngo bagire ikintu cy'ubwumvikane mu Banyarwanda bose, bashyire hamwe bongere babyara umunyarwanda mushya. Nicyo RDI ibereyeho. Ni ukuvuga ko tugomba kugira igitekerezo gishya, inzangano tukazirandura. Ahubwo batumye unjyana muri ibyo ngibyo by'amashyaka y'ubu ngubu. Aya mashyaka y'ubu ngubu reka nyine kubwira ntacyo azamara ku mpamvu ebyiri: kuba adakorera mu gihugu, icya kabiri kuba adashyira hamwe. Ibitekerezo bose barabifite kandi ibitekerezo bubaka, ariko buri wese yumva yagomba gukora mu ngunizi. Jewe ntako ntagize, nashyizeho Union des Forces Démocratiques Rwandaises. Iyo ngiyo ryari ishyaka rihuriyemo na ishyaka twashyize na Sendashonga FRD, harimo n'ishyaka ryari rivuye muri Congo ryitwa RDR. Abantu bagize aho ngaho baranambwira ngo nimbivamo, ngo niho ngo Abahutu ngo bazarizamo. Ndivamo jya kwiyamamaza mwaka wa 2003, na rivuye mu mwaka wa 2002 muri Desember, njya kwiyamamaza mu kwezi kwa gatandatu mu 2003. Sinzi rero niba Abahutu baraje gushyira hamwe muri ayo mashyaka. Ntabwo ngenzwa n'ibibazo, singenzwa n'ibibazo by'Abahutu ngo. Ayo matora y'umwaka wa 2003 bivugwa ko nawe wemeza ko wayatsinze. Mu by'ukuri watubwira nk'ikintu cy'ikimenyetso kibyerekana? Ariko ukomeje kwihuta cyane. Ngiye maze kubwire ko ibi ngibyo byo gushyira hamwe ko Abahutu sibyo bingenza, kuko nyinagenzwa n'ibibazo by'Abanyarwanda. Nakoze nkubwira ibya kudeta. Iyo kudeta ntabwo Abahutu bashaka ko abantu babivuga ngo bavuge n'uburyo bisha abantu bakabica urupfu rw'agashinyaguro. Ngo ntukabivuge ngo ngo bazashyira hamwe. Ibyo ntabwo ari byo bingenza jewe. Ndashaka ko Umututsi ubabaye n'Umuhutu ubabaye, kandi ko barababaye, nibashyira hamwe twubaka u Rwanda rushya. Nta kindi nshaka. Uvuze by'u Rwanda rushya ni uko kinyamateka cyitwa Rwanda rushya n'ahaye Kameya, ngo bakitwa rushya, bayigize n'ubutegetsi. Baca umugani nguca igisabo ari umunya utagicundisha, ugica inkondo ari ntugicundisha. Ubu rero ibintu babyihutije cyane kubera ko mbona tugomba kurangiza, ariko hari ibintu burya batumye ndasobanura. Ibyo abantu batumye jenoside iba, Abahutu batemye Abatutsi, ibyo nibyo, n'Abatutsi batemye Abahutu. Ariko batumye biriya byago biba mu Rwanda, ndakubwiza ukuri, so uvuga ngo n'abasede na bimwe ngo bashaka ngo hari umusirikare ngo wavuze ngo n'apocalypse bagiye gukora, byose ni ibinyoma. Twebwe twazanye icyo bita cheval de Troie mu Rwanda. Iyo cheval de Troie bari bayirimo bateguye jenoside, bica abaperezida babiri, bica Abanyarwanda bari mu bihumbi by'amagana mu gihugu, banyura inyuma bagambana n'ibisambo by'abazungu, babakorera propaganda idasanzwe, bemeza ko hapfuye 1 miliyoni y'Abatutsi. Ubu nicyo kibazo dufite. Abantu ibitekerezo bya politiki basigaye babigurisha, ukavuga uti ninkora gutya ngibe nzakungukira iki. Ibintu byabaye mu Rwanda ntabwo ushobora kubivuga udasobanura ibyo muri Congo. Abantu muri Congo barayora, bashyizeho abantu b'abategetsi batabishoboye nk'abakabira. Ababashyizeho niba yabo mu Rwanda. Kagame agomba kubazwa byinshi cyane. None agizaho arangiza abantu bose bari kumwe nawe mu ishyaka rya FPR, ageze no kujya yica Abatutsi bamufashije bari mu Rwanda. Iyo jenoside rero ngira ngo je si byo bingenza. Abantu
ko barabapfushije. Ikimbabaza no kuvuga ko jenoside ngo ari tutsi gusa, ngaho abatutsi aribo batangiye kurwanya Habyarimana mbere yacu, mbere y'amashaka yacu. Twarwanije Habyarimana abantu bihishe mu myobo iriya muri prefecture ya Byumba, abandi badashobora kurenga umutaro. Bukeye batwiba umugono, baraza barafata igihugu, none ubu twakivuyemo. Hari ibintu ariko bikomeye bigomba kurangira muri kiriya gihugu. Ntabwo rero twe tuzakomeza kuba indorerezi y'abantu bagenda birukanka imbere y'abazungu baha ba Trump akaboko, ngo nibabaha akaboko ngo abantu baratinya. Dutinya iki? Igihugu ni icyacu twebwe Abanyarwanda, ntabwo igihugu ari icy'agatsiko k'umuntu w'umusirikare mu ngabo za Uganda waje agafata amaze kwica abantu n'ubakabyo gikomeza kubica. Reka reka gatoya. Yego. Nukubera iki wumva umuntu nka Milosevic yarishe 6,000 by'abayisilamu muri Bosnia agafatwa agafungwa, umuntu nkuru yakica za miliyoni. Reka none tuvuge byahariya Ikibego, ubunani Loni ihari yica, akaba bunga agenda muza akaboko kwa Trump ngo nibamuha akaboko ngo niho ngo na Afrika yose ngo imwemere. Ari umwicanyi twese tubizi, akora n'umwe ushira urutokejo wakibwira ko azaguma ku butegetsi ngo kubera ko ashyigikiwe n'abazungu. Ibintu bigomba guhinduka. Nabo bana gute noneho rero abo bana buretse gatonya. Yego. Ibintu bigomba guhinduka, ntabwo bizahindurwa n'abantu wenda bangana na Twagira Mungu. Ibitekerezo byo tuzabitanga, kandi uzanyinira nzabitanga. Niba n'imfashanyo yumva natanga kugira ngo twubake igihugu cyacu nzabikora. Ariko niba abana bavutse muri 1994 cyangwa se bavutse muri 1990 gusa batekereza nk'uko Kagame atekereza, u Rwanda ruzasenyuka. Ntabwo ibibazo Kagame ari uzabirangiza. Azabirangiza nuko ashyira hamwe n'abandi, kandi akumva ko iyo revolution yakozwe n'Abanyarwanda ntabwo yakozwe n'Abahutu. Iyo demokarasi twashatse yashatswe n'Abanyarwanda ntabwo twashatse n'Abahutu birukanye base ku butegetsi. Tugomba kongera kuyirwanira, niba ari ngombwa n'ibitambo tuzabitanga. Abato rero nibahaguruye, ntabwo dushobora kuyoborwa n'umuntu nkuriya wirwa hapa ku bazungu wapfukamye, agenda avuga ko nafatanije n'Abayahudi, agenda avuga ko ushaka kuzana gufasha Abayahudi kuzana abantu ajya gupakira mu Rwanda bwacya akabanyereza bajyana muri Mediterane. Ntabwo tubishaka. None bwana Faustin Twagiramungu, wari uvuze ku rubyiruko abagifite iyo myaka 27 n'umunani 30, ariko ndibuka utangiza RDI Rwanda Rwiza harimo rwose n'abo mwari muri kumwe, navuga ko basa naho ubyaye, nubwo ubu bafite imyaka ya za 45 50. Yego, ntabwo mbyaye umwana w'imyaka 45, ntabwo ugomba gukabya nawe. Ni ukugira ngo nkwereke ko harimo abantu twavuga ko rwose batari bakuru cyane, ariko bamwe muri bo twabonye bagira gutya tukumva bayobotse ubutegetsi buriho, mwari muri kumwe mugaragaza ko ari ubutegetsi bushobora kuba buzahaje Abanyarwanda. Ibyo byo mubisobanura mute kubundi mu myaka ya za 1992 abantu bakuzi uri umuntu ushyigura imbaga kugira ngo igane muri demokarasi nyayo? Ntabwo politike niyo nayigiyemo nzi ko nshobora gukorana n'ibisambo cyangwa n'abantu batagira umutima wo gukunda igihugu cyabo bakunda ibyabo gusa. Muri abo ngabo uvuga, hari uwavuze ko igihugu cyafashwe n'ingegera zitwaje intwaro, ubuze ntibakorana nabo. Muri abo ngabo hari umuvuga ko se yagiye mu ishyaka ngo mu mashyaka y'abicanyi, ntabwo muzi. Ubuze ntabwo ari hariya ntibagaramye. Hari n'abandi rero bibisambo nk'ibyo ngibyo bumva ko guhahira inda zabo n'abana babo ari izakiza igihugu, cyangwa se guhabwa ibyo ukomeye mu mashyi, gukomera amashyi Kagame uvuga ko yatabaho ngo nta kintu cyari gukorwa mu Rwanda. Jewe ntabwo ari uko mbona. Ndabona ko urubyiruko rw'u Rwanda ruzakizwa nuko rushyira hamwe. Ibintu byaduteranyaga bya Gihutu na Gitutsi byavanywe n'ingoma ya cyami. Umunyarwanda numwe, tubyina kimwe, tugahamiriza kimwe, tugatekereza kimwe, tukavuga rumwe, imihango imwe. Ikintu kidutandukanye bari guhumeka ngo twaba twibeshye. None mu bushishozi n'ubunararibonye bwawe urabona uko ibintu bihagaze uyu munsi, n'akababaro duhora twumva Abanyarwanda bataka no mu nyamakuru byo mu Rwanda n'amaradiyo yaho turabiyumvira, inzara, akarengane, abafunzwe, abatazi uko buri bwike niba buri buke niba buri bwire.
mukabona icyo kintu cy'impinduka abashaka kugera ku butegetsi bifuza ari ikintu gisa nk'aho ari indoto cyangwa gishoboka? Indoto kubera iki? Indoto no kubera iki? Kugira ngo ubutegetsi buriho ntabwo ugomba kugira ngo hari abo ngabo numva ngo barwaye ipfunwe bibwira ko kugira ngo baneze Kagame bagomba kumwubaha gusa. Umunsi wa none urumva ugitekereza yuko nawe ufite ubwo burenganzira kandi ugomba gukomeza kubuharanira bwo kugira ngo n'iyo myanya y'ubutegetsi binabaye ngombwa bayigeraho kugira ngo ugire icyo umarira igihugu, uracyumva uwo mugambi uhari? Urumva ko ibitekerezo byanjye ntabwo bihishe mu mubiri ushaje. Ibitekerezo byanjye biri mu bwongo, niba hari abo bumva nshaka kubiha bazaze nzabibaho cyangwa se n'ubu bazabishyira mu pratique. Mbona nta babishyira mu pratique. Kuva n'umwana ashaka abanyarwanda bashyira hamwe baranze. Abo bindo banure bavuye Bugande baza barwana ubutegetsi barabufashe, bavuze ko uzabavana mu ntoki ari uzafata imbunda. N'imbunda bazazifata. Nta ruganda Kagame afite acurira mu imbunda, ariko icyo afite n'ibingi byo kwirirwa haka ku bazungu gusa hirya no hino, hagenda abeshya ko yahagaritse jenoside ko hapfuye. Donc umuhutu kuri we nta gaciro afite. Nta muhutu wapfuye, ntawe yishe, nta n'uw'interahamwe zishe. Twarwanije Habyarimana bari abantu badashobora gukandagira mu Rwanda, ariko abantu bacu barashize. Ariko ntawe bavuga. Nageze mu Rwanda mbapropose ko nako mbasaba ko twakwemeza ko ibyabaye mu Rwanda tubyita babyizaga iki mu Kinyarwanda cyabyuka itsembatsemba n'itsembabwoko. Voilà, itsembatsemba n'itsembabwoko. Iyo barabyanze ngo bavuge ko ari abatutsi bapfuye gusa. Urwo Rwanda ruba tuzarwana mu guti. None impinduramatwara nk'iriya yabaye muri Zimbabwe cyangwa muri Burkina Faso ntishoboka? Bishoboka nubwo bamufite. Arega Kagame sinumva Kagame nakubwiye ko kizamushobora atari imbunda. Rubanda nihaguruka Kagame aziruka. Ibyo nibyo nzi. None bituma yirwa kuma bayisha azana abana ajya kubigisha bazinanga mu cyondo ngo nibige kurasa. Ntabwo bazarasa miliyoni 12 ngo bazimare. Niba ari ngombwa ko abantu bibohuza muri abutegetsi hazapfa na miliyoni 6 ariko aveho. Ngiye kubwiza ukuri. Niyo kumeza gufata gutyo ngo bacigatira ngo amata ngo atameneka. Ayahe umuntu yica abaperezida babiri agafata Kongo agashyira nk'abantu. Iriya Kongo nta muntu ukitegeka uretse abantu Kagame yashyizeho. Uzajye muri province aho yibitaga Katanga yaraguze kuko uriya mu president uri ku butegetsi nta bwenge afite. Ni umugaragu wawe, ntabwo warabaye umugaragu wa Kabarebe ngo bagushyire ku butegetsi utegeke igihugu ngakiriye. De docan wa Kabarebe na Kabarebe avuga ko ngo atazi neza niba azi no kurasa, biranditse ngo baramwigisha giteka kirebera hasi. None ngo rategeka igihugu gifite metro kare miliyoni 2,370 yapingahe. Uriya yategeka iki? Afrika ifite ibibazo. Urumva ubona rwose anezerewe ko yabonanye na Trump. Yari Trump sinamenye. Abinezerewemo cyane reka sinakubeshya. Rero mu minisitiri w'ububanyi n'amahanga yifashe hari nka Bikira Mariya ati ibintu byatunganye. Nta mitunganire iriho yo guhakwa ku bazungu kugira ngo bahishe ibyaha rubanda bakoze. Urumva n'ibyo abategetsi bakoze. Je numva binteye isoni kubona umuntu yarivugiye muri BBC ngira ngo ni muri mwaka wa 2012 hari sinzi niba itariki ati naramaze mwica ngo yantanga nawe yari kunyica. Arabyemera banyamwase bamwemeza ko yicanye, barudasingwa bemeza ko yicanye, abasore bari bamarara bemeza ko yicanye, abitwa ba Robert bemeza ko yicanye. Abo bantu bose ni inkotanyi. Ari ngo twirwe dusagasiye ngo tuvuye ko aticanye twebwe koko. Narangiza avuga ati nta bahutu bapfuye ahubwo abahutu bagomba kujya banza bibaze kubera ko barwaye ipfunwe. Ikibazo cya nyuma kuba General Kagame agumye ku butegetsi nuko ashyigikiwe n'amahanga cyangwa nuko abanyarwanda ubwabo bagifite intege nke wakaba ifite intege nyinshi ni ukubera iki? Abanyarwanda bafite ikibazo kimwe, bafite ikintu cy'uburyarya n'ubwoba. Uburyarya nuko babishya Kagame ngo baramukunda batamukunda. Ari ubwo buryarya buzanwa cyane cyane n'ubwoba. Nawe ko ibintu bimaze kugenda Rwanda baga aho abantu basigaye baza bagakwita abagore inshi nguva aho wakigoryiwe kigitera hamwe. Urumva ibyo ni vaho wakigoryiwe kigihutu vaho igihugu twaragifashe
autrement dit mu gifaransa tuvuye ku bundi buryo niba mushaka kumva ikinyarwanda biriya ni ibintu bikomeye noneho rero igituma ibintu bidakorwa ni ubwoba no gutinya gutanga ibitambo tuzongera tubitange ariko ntabwo tuzaba mu butegetsi bwa kijaga buriya Kagame yazanye bica abantu yisho barwigara baramufashije inama zabereye Washington bwa mbere Rwigaranzi ko zitanzemo amafaranga ibyo bivugwa n'abari babirimo abo bakaje guhakwa baricajwe amafaranga bakoreye bayahawe na Repubulika ya kabiri menya batayarya mu munezero bamajyambere babafashije bari he umwira aho abantu bose bari umuntu yigize kagarara yarishe abandi aricaza bamiko nzi bamufashije bapfuye bari umuntu ngo ari ku ntebe ngo yahagaritse genocide ngo y'abatutsi bikavugwa n'abazungu bari bashaka kuvuga ngo agiye kubafasha ku 40 ngo by'abantu bahungiye ngo akabazana akabashyira mu Rwanda twebwe tukava muri commune twahozemo Gishoma gatuza mwabo bantu koko arabihakana abatangiye kubihakana ko yabonye abantu batera hejuru nabari abo mu bihugu bindi ejo baramugaye cyane boza ati umuntu yaradututse none wagiye kumanika akaboko umubwira ko ari umugabo ngo twagutumye se kudusabira imbabazi ko twasabye ko we uwo muzungu adusaba imbabazi akaba yaranze donc hari ibintu byo kwa Kagame bitumvikana wowe uribuka iki uribuka ko Kagame ari wagiye akavuga ku maradiyo akanabyandika ko Gaddafi bagomba kumwica uzi imfashanyo Gaddafi yahaye ibihugu bya Afurika uzi uburemere bw'ibitekerezo bya panafricanisme Gaddafi yari afite no mu Rwanda hari ibyo yahubatse uzi za mosque yubatse uzi imihanda yadukoreye uzi inganda zo gukora impu ariko uriya muruzi ikintu mushakaho barasagasiye ngo ni chef de l'etat w'umwicanyi ntabaho umva rwose nagushimira ko wihanganiye uyu mwanya munini nagufashe kandi ufite gahunda zindi nunyemerera nzongera ngushaka kuko hari ibintu byinshi byo kuganiraho birimo n'amateka ariko amateka aganisha ku butegetsi kuko ubutegetsi nibwo bugenga byose wakoze cyane ningutera urutsinga ngira ngo ngire icyo nkubaza ndizera kuzita uzaza